yagutumiye mu nkuru yacu nziza ibabaje, inkuru y'urukundo ya Judy irimo ba Vanessa, ba Ramona, ba Sadati, ba Mr. Mark, w'umuzungu, umugabo wa Ramona, umugabo usigaye aryamana na mukuru we. Nibuka neza igihe twashoje, nyiruka Vanessa yari yaje kugira ngo amwunge n'umuhungu we ari we Mr. Sadati. Nibuka neza kandi Vanessa yaramaze kubeshyera umugabo we, amubeshyera ngo yarayamukubita. Iyiriza ngamara yarashakishije arayabona. Nawe nyumvire. Inkuru zacu zose ni ibintu byinshi. Niba uri mushyano ikaze uratangira n'igice cya mbere, ariko kandi kuri subscribe kuko tuzagira n'ibihe byiza kweri. Ngende Creme, wowe tumaranye igihe, urabizi turakundana mu mabara yose. Ukomeze ugubwe neza. Ikaze. Mana yanjye, Sadati ibi ni ibiki koko? Kataruku na Murezi yagukubise mama? Ma uko nyine nuko yaramukuvuga, yarampobeye, ubonaga bimuteye agahinda cyane kweri. None se mwana wa, ibyo byose bikaba ntubimbwire, ntubimenyeshe ngo tugire icyo twakora, tubigufashemo, akagukubita. N'inka nizigikubitwa muri iki gihe cy'uburinganire koko? Ubundi se agukubita kubera iki? Uri ingoma se? Menya neza ko ufite uburenganzira bwawe mwana wa. Mabukwe byari ibinyoma ariko mbeshye mabukwe nyine. Ubwo hari hagiye gukurikiraho inama rero y'igitaraganya. Nyuma yo kunywa icyayi rero inama yari itangiye nyine. Mabukwe yabajije umuhungu we, umwana w'abandi wamuhinduye ingoma kubera iki? Niwica umwana w'abandi ubwo bizagenda bite? Urumva uzagenda ubwira iki wabo? Icyo ni ikibazo nyine Mabukwe yarimo kubaza. Mvugishije ukuri nanjye narabirebaga, umugabo wanjye yariyumiwe ahubwo. Yumiwe ameze nk'imbwira kuri ya filime. Ariko ikibazo yabajije nyina nyine, se mama urimo uravuga ibiki gikona nari gusobanukirwa ibyo urimo kuvuga? Nsobanurira. Byari ngombwa ko Mabukwe rero asobanura gasobanura umuhungu ikibazo yari arimo kumubaza. Kuki ukubita umugore wawe mwana wa? Kuki koko? Wigeze ubona asa nkubita? Ibyo bintu wabyigiye ni imico nyabaki? Ubwo rero icyo ni ikibazo nyina yari amubajije nyine mukimusobanuriye. Umugabo wanjye aranyitegereza nuko arambaza, Vanessa ni rwa rushyi rwa nijoro nagukubise nyuma y'uko nyimyoje ukanansubiza nabi? Ururiya rushyi ni urwo rwatumye ubwira mama ko ngukubita buri munsi? Ngo naguhinduye ingoma cyangwa hari ikintu kibyihishe inyuma mugore wanjye koko? Hari irindi kosa undega? Niba ari urwo rushyi rwa nijoro ko nawe waraye nkubise urushyi hanyuma njye nkakwihorera, nigeze nkomeza kugira icyo ndenzaho? Umaze kunkubita ruriya rushyi ukanarenzaho amagambo mabi ngo nawe yagukubise urushyi? Icyo ni ikibazo Mabukwe yahise abaza akimbaza nyine. Yari akanzwe nyuma y'uko umugabo wanjye avuze ko nanjye namukubise. Ibyo bintu rero Mabukwe ntiyarabyishimiye, yari yikanze cyane atangaye. Umvishe ko nanjye umukaza nawe nkubita umuhungu w'urushyi? Mabukwe hari amagambo yarengejeho, yaravuze ngo kuva avutse ubu ntiyari yumva umugore w'umunyafurika wazamuye akaboko ke agakubita umugabo w'urushyi ngo arumiwe. Vanessa, ubwo se utinyutse gutegurwana n'abagabo ugakubita urushyi umugabo wawe? Niba wari umaze kumwimyoza akagukubita urushyi, atinyutse ute noneho kuzamura ukuboko ukamuntu akubita nawe urushyi? Iyo ni ikibazo yari abajije? Oya, njye nabuze icyo gusubiza. Umugabo wanjye rero abonye ko nanjye nacecetse ahita ahaguruka atangira gusobanurira nyina. Mama rero ganira n'uyu mugore, ganira n'uyu mukazana wawe, muganirize aho ibintu abigejeje ni habi cyane. Muganirize ibintu abigejeje ahantu habi pe. Mama rero hari igihe nshobora gucikwa nkaba namukubita nabi bitewe n'umujinya cyangwa nkafata indi myanzuro nkagaragara nabi. Ubu nk'ubu umujinya amaze kungezaho, ndamutse nshatse gufata amukanya ngo mukubite ntiyabasha no kubyuka. Mubuze ibintu byo kunyimyusa byo kunsubiza nabi no kongera gutinyuka akazamura akaboko ngo aranyishyura ngo arankubita urushyi. Umugabo wanjye rero Sadati amaze kuvugana na nyina gutyo arahaguruka aragenda. Ubwo rero twasigaye turabira muri salo nyine, yari njyewe na Mabukwe. Vanessa arakomeza kutubwira, Mabukwe rero yashatse kunshyira ku ruhande ngo ansobanurire yatuje mu rukundo ngo kibyeyi imbega. Atangira kumbwira ngo ibingibi ngo nubikora ngo ukajya ubigenzura utya ngo ugakora iki ngo urugushako rwawe uzarusubiza ku murongo nyine ngo urugo rwawe rwongere ruhagarare ngo rushikame. Ngo niko zubakwa mwana wa, ngo kwihangana ni ibya mbere ugacisha bugufi. Muri ako kanya njyewe namunaga mama ameze nk'uko afata umuvugamutima ukamujyana mu isoko ngo atangire kubwiriza mbega. Ugomba kugenda ukihahira ukamureka agakomeza kubyo ari kuvuga. Ubwo se wamwishinga nyine? Njyewe narumvaga gusa ariko ntabwo nahaga agaciro ibyo ari kuvuga. Mabukwe nubwo agafite amagambo menshi yavuze n'umwanya muremure yintangira no gusinzira. Abonye ndimo kwisinzirira arambwira ngo ngagende uruhuke. Narahagurutse ngendanga niyo mu cyumba cyanjye. Mabukwe ariko yamperekesheje amagambo nyine ngo y'icyubahiro da. Mwana wa, umukobwa iyo wamaze gushaka ikintu cya mbere ugomba kubaha ugashyira imbere ni urushako rwawe n'urugo rwawe mbega. Ugomba kubaha, iyo ubonye umuntu uguhesha icyubahiro akaguhesha ibishema ababyeyi bawe, uba ugomba gutuza mwana wa. Tuza, tuza wowe umugabo wawe. Ngo se ni gute mwatangira kujya munazamura amaboko ngo murwane mushwane kandi mwari mubanye neza di? Ariko ubwo ibyo wavuze sinabyumvishe. Nawe rwose mbabara ntongere kunuko nsakurisa.
muravuga cyane rwose bikagera bikanjya n'ahantu. Mhm. Ariko ibyo nibivuguse mu mutima wanje mu gihe yararimo kuvuga ibyo byose. Umva nakamwiyama. Ariko gwe nateraga ntambwe nge nanihuta ngana mu cyumba cyacu nyine. Kugira ngo nakomeza kumva ibyo bintu yararimo konsomera nyine. Ayo mado. Ngeze mu cyumba mpita ninaga ku gitanda. Ibitotsi wagira ngo byari hafi narongeye mpita nsinzira. Naje kwikangura rya rise mu masaha 10 y'umugoroba saa 9. Ariko mbyutse mbyukana ikizengereje cyinshi. Numvaga ngomba kubanza nkinjira muri dushe nkimena utuzi dukonje. Mvuye dushe ngiye kumana mu mabukuru arimo arampamagara. Numvise amumagaye nditaba. Mwana wa. Bite wabyutse? Naramwikirije ntego mama nabyutse. Arambwira ngo yahishije ngo ngende ntye. Narangije kwambara njye mu gikoni ngomba kujya kwiseriva nyine niyarurira. Ariko mahukwe yaranyitegerezaga nk'umuntu mbega urimo kwitegereza buri kantu kose nkoze. Nangiye kurya numva peti ndahibuse. Byari nkaho ndimo gufurusa. Mahukwe nawe yaraje andanyegera akomeza kunyitegereza. Ameze nk'uri mu rugendo shuri mbega nyigaho. Nangiye ubwo nimo guhatana n'ibyo biryo rwose numva bitazamuka bitanamanuka. Numvaga umubiri wanjye urimo kugira umubiri umuriro mwinshi umva mbizi ibyuya. Umva ameze nk'umuntu ugiye kurwara malariya. Apeti y'ibiryo reka reka. Bitunguranye numva amaboko abajije ikibazo. Ese mwana wa uratwite cyangwa? Ndeba hano numve mu gituza cyawe k'umutima wawe utera. Oh, ndewe ni ibintu nkaho bimeze neza mwana wa. Nyamara ibintu bimeze neza mwana wa. Felicitation kuri kayo. Nari ntegereje umwuzukuru wanjye mu gihe kinini cyane. Kinini cyane numva mfite agahinda impamvu mutabyara. Oh, Imana Allah ni mwiza. Tangiye gusubiza amasengesho yanjye. Mahukuru ubwo kwavugaga ibyo byose yagaragaraga nk'umuntu wishimye cyane. Ariko jyewe ntago nari mfite ngo mbe navuga ngo mfite gihamya kirimo cyangwa itaragera. Ubwo rero byari ngombwa ko mahukuru ibyo byishimo byimbaza nkabicamo kabiri. Namubwiye ko natwite. Namubwira ngo numunaniro gusa mvuye mu rugendo, mvuye Dubai. Mahukuru arambwira ngo hoye mwana wa, wowe rega ntago wabivumbura. Impamvu nuko iyo nda yawe igaragara ko ikiri ntoya cyane. Kiritse nkatwe twari iyo munyu. Ikindi kandi nuko iyo ari inda yawe ya mbere. Ntabwo ibyo wabivumbura. Bagomba kugupima. Niba ariko reba umutima wawe ukuntu uri gutera. Agashyiraho inyuma y'ibiganza nyine. Inyuma y'ikiganza cye cy'iburyo. Akoza ku mutima wanjye ngo wumve uko umutima wanjye utera. Uku ni ugutwita mwana wa. Uratwite. Ahubwo avuga ibyo arangije atangira kumfata ku nda. Agakanda akongera akigiza ukuboko hirya. Ku ibondo akongera. Arangije numva arambwiye. Uyu nguyu azaba ari umwana w'umuhungu. Ni umwana w'umuhungu uyu nguyu. Aho ngaho rero siri place. Nahise mfata telefone. Noherereza mesaje umugabo wa murumuna wanjye aramuna Mr. Maki. Namubwiye ngo darling, ndakeka ko bya bintu tukakoreye Dubai byagize ingaruka. Shemeji wanjye umuzungu Mr. Maki yarishimye cyane. Arishima arambwira ngo niba ngo navuka ari umwana w'umuhungu ngazangurira inzu mu gihugu icyo aricyo cyose nshaka. Ubu nzashaka kuba hose azabikora rwose mu minsi igiye kuza. Arongera arambwira ngo naba umwana w'umukobwa ngazangurira imodoka iri yose nziza nzahitamo. Ndabikwemereye. Ibi ngibi ndabirahiriye. Wowe n'umwana wawe ntago muzabaho nawe cyangwa ntago muzicuse. Niri na rimwe Mr. Mark nuko yari arimo kumbwira. Icyagaragaraga ayo makuru y'uko ntwite yari yakiranye umunezero cyane. Ibyo ngibyo kandi yabigeretseho n'ibindi bintu yari arimo kunyizeza by'ibitangaza byinshi. Ariko kugeza kuri iyo saha sinakubeshya ngo nari mbyifitemo icyizere ko namaze gutwita. Ko nyine ibya yanteye inda. Vanessa arakomeza kutubwira nshuti neza amatwi. Cyangwa wenda ni umunaniro usanzwe. Ariko kuko mabukwe yari abinyumvishije. Anyemeje ko ibyo ari ibimenyetso by'umuntu utwite ngende ikiri ntoya. Nanjye nise nizera koko ko ntwite. Mabukwe yatera ibyo biryo byari byananiye. Abisubiza mu gikoni. Nanjye arambwira ngo mbwira ikintu icyo ari cyo cyose wumva nagutekera cyangwa ushaka kurya. Arambwira ngo ndabigutegurira mwana wa. Wowe rega n'umwuzukuru wanjye ndashaka ko murya neza. Kandi guhera uyu munsi ntuzongere kwivunisha. Akazi ka hafi rwose mu nzu nzajya nkabafasha. Kandi umugabo wawe ngomba kumwiyama. Ntagomba kongera kugutesha umutwe mu buryo umwe cyangwa ubundi. Mwana wa unteye ibyishimo. Icyakubwira urwego ibyishimo byanjye byagezeho. Bitewe n'uko utwite mwana wa. Mabukwe yakomeje kunyereka ibyishimo byinshi rwose uhita ubona nawe ukavuga ngo uyu muntu arishimye. Iyo amenya ko umuhungu we atigeze na rimwe ashaka ko ntwita. Abumvisha ibice bya mbere ibyo arabizi. Niba utarumva igice cya mbere. Ugitangire inkuru zacu zo muri byinshi ziba ziryoshye. Niba kandi tugeze aho utaraduha subscribe biba bikenewe kugira ngo dukomeze duterane ku hashe. Ngindi Krema uri inshuti ya kadasoka. Komeza ugubwe neza twikomerese. Iyo amenye umuhungu ukuntu yanga abantu ariko ubundi kuki yanga abantu. Impamvu icyo ari cyo cyose nshatse kuvuga ku birebana n'umwana. Yambwiraga iki si ko yambwiraga ngo igihe ntikiragera. Igihe nashaka kubitsimbarara aho. Yarambwiraga ngo niba ushaka umwana. Ngo nzagiye nishaka umwana mu muhanda. Cyangwa nshaka umwana w'uri wese w'impfubyi murere. Ariko ngo suka umubyara. Mabukwe iyo amenya ko inzira itabwira umugenzi. Iyo amenya ko ibyishimo arimo kwishimira ngo uyu mwana afite mu nda
atari umwana w'umuhungu we. Aha, ikibazo nibaza, ese ubundi bizagenda bite? Umugabo wanjye Sadati namara kuvumbura ko ntwite. Icyo ni ikibazo nibazaga mu mutwe rero, ariko nakiburiye ibisubizo nyine. Nimugoroba umugabo wanjye Sadati avuye ku kazi yansanze mu cyumba. Nari nkiryamye. Yambajije uko umerewe, umeze ute, wiriwe ute, ariko nanze kumusubiza na kintu kimwe namushubije. Yaranyitegereje gusa arangije ava mu cyumba. Tunguranye rero. Niba arakutanye na nyina muri koridoro, nyina atangira kuvuza impundu yewe. Ngayi, ngayi. Ese mva ku gitanda vuba ndahagarara mpita njya ku muryango kujya kurunguruka ngo ndebe ibijya mbere. Nabonye amaboko yewe ameze nk'umuntu wasamuye ibiganza ari kuvuga mu cyaro nyina madu. Saba Isilamu se ameze nk'urimo gusoma kuvuga aya. Arangije mbona komye mu mashyi ashimagiza umuhungu we. Yega ni nk'arimo kuma felicitation. Umugabo wanjye rero yereguye mu rujijo yatunguwe. Nibwo ahise abaza nyina ibirimo kujya mbere. Mauka yaramubwiye ngubu ngo bagiye kujya banyita tate, banyite nyogokuru, ngo bagiye kujya banyita bibi. Rero mu guha felicitation cyane umuhungu we nyine ngo urakagabo sha. Mama ngo bagiye kujya bakwita kaka ngo bibi. Urimo uravuga ibiki se ko nari kubisobanukirwa? Ariko ibyo bibazo umugabo wanjye yabazaga byagaragara ko byamucanze byamuyobeshye. Ndetse umugabo wanjye byagaragara ko ari mu rujijo atazi ibintu bye bijya mbere, ibyo nyina arimo kumubwira. Mbega mwana wa yewe, uracyari mu rujijo koko? Nturamenya disi ibyo ndimo kuvuga, cyangwa nawe urimo urankina, urimo urashaka kugira ngo wumve ibyo mvuga? Uragira ngo ubanze urebe aba yamvamo? Ese murashaka nanjye kumisha kandi ndi mama wanyu? Mana yanjye, ngareka nicecekere kugeza ubwo muzaza mukabinyibwirira. Itiyishira se mama, ariko kugeza iyi saa sindamenya ibyo urimo gushaka kuvuga. Ngeze turimo kugushisha se kandi mama, sobanurira. Ariko nibyo Sadati, ibyo n'ibibazo yarimo kubasa. Mawukwe yabaje umuhungu we niba atazi neza koko ngo ko ntwite. Ehe, dore ukuntu yisukanura amaso. Mwana wa, ubwo urugiye nawe ugiye kwitwa papa, bajye bakwita dadi. Ahubwo uranasekeje, umbore ntumbwire ko wari uzi aya makuru nkubwiye. Aya ni amakuru meza cyane. Mawukwe yarimo kubaza ibyo kibazo, arimo kumubwisubiza gutyo. Umuhungu we rero yarimo no kumuhamagara mu ijwi ryo hejuru. Kijwi umuntu aguhamagara ukumva harimo ibyishimo byinshi cyane. Nkuko umuntu akubwira ngo ngwino urebe bya bindi muri televiziyo binyuzemo. Azi ko mwese mubikunda nyine. Naragiye mpita mfata ku mugabo wanjye, nuko ndamubwira hani ntiyari koko tugira icyo tuvugana. Umugabo wanjye yamfashe ukuboko tugenda tuganiye mu cyumba cyacu. Tuhageze arambwira ngicara ku gitanda, ndetse yagaragara nk'umuntu uvangiwe. Ndakubwiza ukuri, ikintu cya mbere ahereho yambajije ngo ni ibiki bijya mbere. Nanjye nari mfite ubwoba, mbega nabuze undi buhira ndimubwira ibirimo kujya mbere. Ariko byabaye ngombwa ko nikakaza ndikomeza ndamubwira. Sheri mamerega arimo arakeka ko ntwite, nuko jye navuze nsubiza umugabo. Direct umugabo wanjye nta kindi yakoze, yahise azamura akaboko ke, amaboko ye azamura akaboko kanjye aganisha ahandi hari ka gakirida ko kuringaniza urubyaro ku kaboko kanjye bari baranshyiriyemo. Akuraho akora arahindukiza akaboko kanjye aritegereza, arongera agakora agasa nk'utsindagiza igikumwe, asanga nta kakirimo. Umugabo wanjye yahise arakara ararakara mu gahinda kenshi n'umujinya, ahita ambaza ese koko uratwite? Oya, ariko ntabwo ntwite. Vanessa, ndashaka kumbwiza ukuri, uratwite koko nk'uko mama arimo kubivuga? Ikibazo nanjye gisubiramo gutyo. Narasubiza yahise nkurura byihuta anganisha ku modoka, ese nyinjiza mu modoka tujya ku bitaro. Numvishe mu nda byivanze. Bigeze ku bitaro bahise bampima ngo barebe ko ntwite. Ayiwe, byerekanye ngo 20. Umugabo wanjye yaragiye kumira bunguri neza n'isi. Ndakubwiza ukuri, uzi umwanzuro yafashe yahise avuga ngo bahite bankuramo inda aho ngaho siri purase ku bitaro ngo bahite bayikuramo. Ese mwihakana namubwira nagenda nayikuramo? Ese upfa iki n'abana mugabo wanjye? Abana mupfa iki? Mupfa iki ku buryo ushaka gukuramo inda? Kenewe ko twasezeranye ko ndi umukuru ukaba umugabo, ko byemewe n'amategeko. Arambwira ngo ibyo mvuga ntabwo mbizi, ngo iyi nda bagomba kuyikuramo. Umugabo wanjye ibyo arimo kubivugana n'uwo mudogiteri kugira ngo bampe imiti yo gukuramo inda. Mpita mvuga ngo nuramukumaha iyo miti ukibeshya ukayima, nzajya kukurega nzabijyana mu mategeko mu burenganzira bw'ikiremwamuntu. Wa mudogiteri abonye ko nzanyemo ibyo ngibyo ngo by'amategeko ngo n'iby'imiryango iharanira by'uburenganzira bw'abadamu, aha yahise atinya aranga arahakana avuga ngo iyo miti ntabwo nayitanga da. Iryo joro twagarutse mu rugo, umuhanda wose tugaruka mu rugo, umugabo wanjye ntiyamvugishaga. Uzi gutwarwa n'umuntu mu modoka warakaye akagenda yimyoza akishima mu mutwe. Tugeze mu rugo mabuko yatwakiriye neza, atangira kutubaza ngo ibipimo byerekanye iki. Ariko twese twaracishije turaruca turarumira, nta n'umwe washubije mabuko. Ese ko mutansubiza musanze ari inda cyangwa sinda? N'ibibazo bya mama Sadati yakomeje kubaza. Aramubwiye mabukwe nibyo yari inda. None se niba ari inda ko mbona mutishimye? Icyo ni ikibazo mabukwe yari arimo kubaza. Umugabo wanjye iyo yahise agerageza gusubiza nyina
aravuga ngo kwa muganga ngo basanze umwana ngo yaritambitse ngo inyuma y'indi byara ubwo ngo abadokotere bavuze ko ngo iyo ndigomba bagomba kuyikuramo nyine ngo ntakabuse n'ubundi yahitana nyina Sadati nuko yashubije nyina numvaga ngiye guhitamo muhakanya ariko umugabo wanjye yahise amushinga icyara arankurura anganisha iyo mu cyumba tugeze mu cyumba arambwira ngo mama ntagomba kumenya ikintu icyo ari cyo cyose ku bijyanye n'iyo nda naramubajije mama we kuki atagomba kubimenya umuntu yari bwakureba ikijisho yendebye ikijisho kibi mbega umugabo wanjye n'ibiryo bya ninjoro byaramunaniye kubirya igitanda twaryamagaho nacyo kimutseho uzi uko yaraye mu ntebe zo muri salo nk'umuntu ufite ibibazo byinshi mu gitondo bukeye yazanye amafaranga menshi ashyira ku gitanda yarambwira ngo nimugoroba nagaruka ngasange nagiye gukuzamo iyo nda oya umugabo wanjye ibyo nibishoboka ibyo byibagirwe ibyo ariko nabivugaga ndimo no kurira umugabo wanjye isukise icyo yarengeje aravuga ngo wabyemera utabyemera iyo nda igomba kuvamo ugomba kujya kuyikuzamo ibyo rero yarabivuze yansize igihe ndimo kurira bigeze ku manywa yanyereje mesaje imbaza ngo agiye guhura na dogiteri ngo kugira ngo akore abortion yaramubwiye ngo bebi oya ibyo jye sinabikora twamaze icyumweru cyose duhangana kuri icyo kibazo cy'inda ntwite igihe ariko naratsembaga nkamubwira ko bidashoboka sinakuramo inda umunsi umwe byari nimugoroba umugabo wanjye yagarutse mu rugo kare yazanye impano nyinshi ansanga mu cyumba niryamiye ku gitanda yarampamagaye akaboko kamwe yaragashe inyuma y'umugongo we namwitegereje ariko mfite impungenge kuko nari nzi neza ko mfitiye umujinya impamvu ariko nuko nasuzuguye icyifuzo cye cyo kugira ngo nkuremo inda icyantunguye ni uko umugabo wanjye kuri umunsi yari afite ibyishimo bidasanzwe Vanessa arakomeza kutubwira no mu maso arareba gukabona afitemo akanyamuneza mbega akomeje kumwitegereza mfite impungenge mwigaho we nawe akomeza guseka no kumwenyura yanyegereye ku gitanda arangije aramubera akoze ikise ka kaboko kari inyuma yahise akazana imbere mbona ni indabo nziza cyane indabo yaraje yinjiranye arazimpereza indabo narazakiriye ariko nari ncecetse we wabigenze ute se nshuti uneza amatwi ariko ujye umbwira no muri comment utuntu twiza uri kugenda wumvamo cyangwa utuntu tw'udukoryo cyangwa nawe ugire inama umugira nuryoherwa cyane ushyiremo comment uturabyo cyangwa imitima cyangwa fayafaya umugabo wanjye rero yahise ambwira mukunzi namwikirije nzamura umutwe we mumanura nyine n'ikiriso sheri wanjye nyigera ndabizi ko uzi neza urwego ngukundamo subizi si ibyo ibyo nibyo Sadati yavugaga yakomeje kwikiriza nzamura umutwe we mumanura ariko ntavuga ibyo byari nyuma y'uko umugabo wanjye ambwiye ngo arabizi neza ngo nzi uburyo ngankundamo none narongeye nzamura umutwe nikiriza ko ibyo ari kuvuga mbyemera arambwira please baby mvugisha urumva umerewe ute none se uracyandakariye ngaho ngiye kugusaba imbabazi ku byabaye byose byose ntacyo dusize inyuma none hari n'umwanzuro nafashe sinzongera kukubwira nanjye sinshaka ko uzakuramo iyo nda niteguye kwitwa papa ngaho nyishimira sinkunda kubona urakaye gutyo mugore mwese utuma nigaya utuma nanjye numva rwose inshingano zanjye ntazi kuzikurikirana ayo ni amagambo umugabo wanjye yavugaga Vanessa arakomeza kutubwira nshuti neza amatwi kwizera Sadati byanje muvuba vuba bitunguranye nikanze nanjye muhobeye nanjye ntangira kumubaza none se ibyo umbwiye byose ni ukuri ari ikirisa arambwira ngo ni ukuri ijana ku ijana ngibyo avuga ni ukuri kwambaye ubusa uwo munsi umugabo wanjye yaransohokanye dugira soruti twajyanye na mama we twagiye kurira ahantu kuri hoteli nziza cyane umunezero rero n'amahoro mu rushako rwacu byaragarutse umugabo wanjye yongereye urukundo cyane ubwo rero kumubona ari kumugirira impungenge reka reka inda nawe urabizi nshuti neza amatwi yakomeje kugenda ikura ikura yagejeje ukwezi kumwe n'ibyumweru nka bingahe umunsi umwe nasabye umugabo wanjye ngo tuganire ariko nagira ngo nawe abe umufatanyabikorwa mu rugendo ndimo gutegura rwo mu gihugu cya Amerika abumvishe igice cyabanje barabizi nari mfite gahunda yo kujya kubona n'umukunzi wanjye uwo mugabo wa murumuna wanjye ramona w'umuzungu wantereye inda Dubai ariko ibyo nta kindi ni uko buri gihe umugabo wa murumuna wanjye yambazaga ambaza igihe nzazira muri Amerika nyine mu rugendo twapanze ngomba kujya muri Amerika kugira ngo twikomereze urukundo rwacu abumvishe igice cyabanje ibyo barabyumvishe utarabyumva uhere ku gice cya mbere nkuru zacu zibamo ibintu byinshi kandi byose biba biryoshye kandi byose biba bikenewe ubwo rero umugabo wa murumuna wanjye yambwiraga ko ashaka kuba hafi y'umwana wanjye umwana we uri mu nda yanjye kugeza kuri iyo saha kandi nkubwira ko umugabo wanjye Sadati yari atarari bici ryera atarasobanukirwa urukundo rwanjye ruri hagati n'umugabo wa murumuna wanjye umuzungu Mr. Mark ngo nabwiye umugabo wanjye ko murumuna wanjye agiye kubyara habura gato kandi yuko yansabye ngo nzajye muri Amerika njye kumuba hafi ngaribwo tamasimbi nyine umugabo wanjye rero ibyo yarabyemeye neza vuba vuba rwose ahuko byari bitandukanye n'indi minsi iyo ariyo yose iyo umusabye ikintu nk'icyo cyo kujya kure cyangwa cyo nzakora njyenyine tutari kumwe
kandi nari nkeneye kugenda njyenyine nkajya muri Amerika njyenyine. Nibyo ataranyemerera, arambwira ngo mbere yuko njya ku applyinga visa yo kujya hanze ndakeneye kuzabagirana nanjye ibihe byiza, tuzisubirire ku Gisenyi twongere twishime, tujye ku mazi iminsi mike ngo hanyuma ningaruka tuvuye kuryoshya muri iyo minsi ngahe n'umugabo wanjye Sadati ngo nibwo nzajya gushaka visa yo kujya muri Amerika. Vanessa akomeza kutubwira. Ibyo se urumva niri kubihakana nshuti neza amatwi? Reka da, sinigeze muhakanira. Nagombaga kumuha ibyo ashaka. Abagabo si nk'abana se? Vanessa aratubwira. Kugira ngo nanjye atazanyitambika akanyishyiraho imbogamizi izo arizo zose ku rugendo rwanjye rwo kwigira muri Amerika guhura n'umusheri wanjye, umugabo wari murumuna wanjye. Yaramubwiye ngo sheri, ibyo ntacyo bitwaye ariko. Urumva nakanga ibintu byiza nk'ibyo koko kugenda nkwise musezeye. Urwo rugendo rwose rwo kwigira ku mazi imbere yuko njya muri Amerika nta kibazo ndabyemeye. Daniteguye n'uyu munsi twagenda uko namubwiraga nyine muryoshya ryoshya. Sadati ibyo byaramushimishije cyane, arangije arampobera isahamagara kuri hoteli nziza cyane hoteli tuzagenda nyine tujya kuryoherezamo muri iyo minsi mbere yuko njya muri Amerika. Nyuma y'iminsi ibiri rero twagombaga kugenda nyine kuryoshyanya n'umugabo wanjye. Ubwo rero twarahagurutse ku munsi nyine wari ukurikiyeho, yari hoteli nziza cyane niyo twagezemo nyine. Icyumba twari twinjiyemo bari bagiteguye harimo indabo, uri kumva urishimye. Urabona uburiri se kuri internet banyanyagijeho indabo, niko byari bimeze. Hari ibyo kunywa bitandukanye basanze bahateguye. Nibyo muri icyo cyumba hari ubutumwa runaka bwari bw'urukundo rwari bugiye bumanitsemo. Nibyo umugabo wanjye yari atanga komandi yari yababwiye gukora nyine. Byose ninjye bari babiteguye. Ndetse muri icyo cyumba uko bagiye babidekora ubonaga ari ibintu bisobanutse cyane. Byari ibintu byiza cyane bisobanura amarangamutima y'umugabo wanjye. Amarangamutima mfiteho nyine. Nyuma ko mbonye ibyo bintu byose umugabo arimo kunkorera, umutima wanjye udese utangiye kundya. Nari ndimo kwibaza kuki nagiye gucinya umugabo wanjye nkaryamana n'inshuti ye umupake niwe muri business w'umuzungu, none ikirinzo akaba ari umugabo wa murumuna wanjye waramona. Nyuma yuko ntekereje ubwo buhemu nakuriye umugabo wanjye byarandiye nyine birambabazaho gake mu mutima. Umugabo wanjye rero yahise ansukira ibyo kunywa nyine, icyo kunywa mu kirahure cyiza aranywesha, ariko yanyweshaga arimo gukorakora ku nda yanjye nziza azengurutseho ikiganza nyine. Naragotomeye cya cyo kunywa ndagotomera da. Nyuma y'akanya gato sinzi ibitotsi byaturutse, natangiye gusinzira. Ibitotsi biremera ibyese bimfata siri plus ariko ryamye kuri cya gitanda kinyinyigijeho indabo z'amarose, utubabi tw'indabo nyine. Ibitotsi byarankuruye, ndibuka ko mbere yuko nsinzira nari mpagaze ntangira kugenda nzengera nk'umusinzi nandika umunani. Nibwo umugabo wanjye rero ndyamishije mu gituza cye mu ijwi ryo hasi atangira kumbasa, umugore wanjye nkunda urumva umerewe ute? Icyo ni ikibazo uwo mugabo wanjye nyine yambazaga. Sadati se ariko uburyo yabimbazaga yari ameze nk'umuntu unezerewe ushimishijwe n'ibigiye gukurikiraho. Bigaragara ko ibanga ryose ry'icyo cyo kunywa yari amaze kumpa n'ibindi byose yari abizi. Muri uko kuzengerana nabajije umugabo wanjye, ese urashaka ko nkorera ibiki? Umugabo wanjye Sadati rero asetse amaze guseka ahita ambwira, ndagukunda cyane Vanessa, ndagukunda mugore wanjye, ariko hari ikintu ugomba kumenya, siniteguye kuba umukene nka umutindi ngo kubera umwana, ibyo sinabyemera. Vanessa aratubwira, nahise mubaza mugabo wanjye ibyo ni ibiki uvuze? Icyo ni ikibazo namubajije, ariko nakimubajije mbivugira kure bitewe n'uko ibitotsi byari birimo kuntwara bitewe n'ibyo nari maze kunywa. Mu maso hahise hazamo igicu kiratwikira, sinari nzi aho mperereye. Ubwo umugabo wanjye aryamishije ku gitanda akuramo telefone ye, inzu yari arimo guhamagara aravugana, ubwiye ngo ndibuka ibyo bavuganye naba nkubeshye. Impamvu ni uko nyuma y'ako kanya nahise nsinzira, bya bitotsi biba biziremereye. Ibitotsi byatumye ntamenya ubumerereye, mbega nanjye ubwanjye ntisobanukirwa. Ngombe nakifatira umwanzuro nararyamye amasaha nkaya nijoro saa mbiri zishyira saa tatu. Nibwo rero ubwenge bwanjye bwatangiye kungarukamo, rero numvaga umugongo urimo kundya cyane, nkumva urutirigongo hagana hasi, nkumva n'inda rikirimo irakata. Vanessa ati mfunguye amaso yanjye nabonye umugabo wanjye yicaye ku ruhande afite n'icyo kunywa, icyo kunywa nyine mu kirahuri. Abonye nkangutse aramwenyura arangije aramvugisha, umukunzi mwiza bite sheri, ukangutse ute, umerewe ute, urumva asumize ute? Ibyo ni ibibazo rero Sadati arimo kumbasa. Icya mbere cyabanje nabanje guhitandira kuko numvishe umwuka wera umutima wanjye umbwiye ko hari ikintu kibi cyambayeho. Narikomeje ndangije nihindukizaho ku gitanda, umugabo wanjye araza aranyegura ariko nkumva hasi wagira ngo nari nagiye mu bihe byanjye. Manura ukuboko nikoraho, nibwo nikanze maze kubona amaraso atari make. Nitegereje umugabo wanjye ariko ibyo byose nari ndimo kurira. Namubajije ikibazo, kuki unkoreye ibintu nk'ibi koko? Kuki koko? Sadati yasubiyemo imvugo ye, umugabo wanjye aravuga ngo niyiteguye ko imitungo ye yaguruka yireba agasigara ari umutindi nyakujya ngo kubera njyewe, ngo ibyo ntibyashoboka. Kubera umwana? Arongera avuga ngo niba ukeneye abana azashakira inzu, ashaka abana bo mu muhanda njye mbitaho.
mbarere ngo nzabona abana bo kurera arambira ngo nge nawe nitwemerewe kubyara umwana we bya uyu munsi haba ejo cyangwa mu bihe bizasa ngo nitwemerewe kubyara nawe nyumvira isi baho byinshi shutunze amatwi mujye mwitonda ubwo rero kuko ngo yabonye ko ngo nke ni umwana wa cyane ngo yaguze inzu ngo uzakura injyo ngo uzagurira abana ngo uzagukura mu muhanda ngo cyangwa abandi bona bafite ibibazo badafite ababyeshye uzabiyandikeho witwe mama wabo uzafata umubare w'abana ushaka nizera ko abana bazaba guhagije pe kandi nizera ko utazongera kugira amashyushyu kubyara umwana wawe nibyo ngibyo Sadati yavugaga mugwije ukuri nararize cyane nararize nabonye umugabo wanjye ameze nk'ikinyamaswa namuje ikibazo ese ubunyamaswa nk'ubu bukuzamo gute ugahitamo gute no kubushyira mu mwanzuro Jose byaramurebaga yarasotse ajya kuntumirizaho ngo ibyo kurya ibiryo byarabizanye ibiryo narabyanse kuko impamvu buri kanya nge ndimo kurira gusa nta kindi umugabo ngira ambwiraga ngo ibyo wigira ngo nusha kubyikuremo ugomba kurya ukanywa n'imiti yo koza munda imiti yo kujya kumutsa igikomere kiri kundi byara yawe ibi ni kunyungu zawe ariko ugomba kurya kubw'ubuzima bwawe Nube nka babandi bihima niwanga kurya ushobora kugira ibibazo binini cyane ahubwo bikomeye nuko yaramo kuvuga Aha narariye ndangije umwe miti wari kumbaza ngo si miti umwe ye yitwa nguki niyo muhe pharmacies ni miti ivura iki se ntabwo nari kubona icyo musubiza Vanessa arakomeza kutubwira nshuti neza amatwi dukuramo amasomo menshi wibukana comment hasi ukanumva kandi wungutse ku bwenge cyangwa nawe watwibutse waryoherwa ugashyiramo utumenyetso tw'imitima like nizere kwamaze kuyikoraho umugabo wongera ambwiye ngo ni imiti yo kumutsa ngo igikomere ngo ni imiti yugabanya ububabare uzi ko narwariye aho ngaho muri hoteli nitwe twavuze ko tugiye kumara iminsi itatu narwariye nk'ibyumweru bibiri icyo gihe nari narabaye nk'aho umugore wo muri bibiri wajyaga imugongo ntabwo nigeze nkama Vanessa aratubwira ati umugabo wanjye noneho yatangiye kugira ubwoba atangira no gutinya kungarura Kigali impamvu ni uko nyina twe twamusize mu rugo ngo nyina yarafite impungenge ko agomba kumubaza ibyambayeho uzi uko natangiye kunanuka nkamera nk'umuntu urwaye ikirwara kibi cyane kidakira umugabo wanjye rero abonye situation yanjye ukuntu nkomeje kumererwa nabi njyanye mu bitaro aho ku Gisenyi arambwira ngo iterisi yanjye ngo yahuye n'ikibazo yari itangiye kubara ubwo ngo barayikuramo rero kugira ngo bankize urupfu rurimo kunsatira byihuta bankore operation ankuye mu rubyaro mubwije ukuri byarambabaje agahinda nanyuzemo n'umubabaro n'uburibwe nahuye nabyo ubu munsi ntabwo nzabyibagirwa kuva mvuye kuri iyo kugeza mvuye kuri ino si Vanessa aratubwira uzi ko nageze aho nkatangira kwishinja nkagira ngo ni nk'ibihano Imana irimo kuma ku bintu bibi byose naba narakoze ndi kuri iyi si nyuma ya operation rero bari bankore bambaze situation yanjye yakomeje kuba mbi pe kuba mbi cyane umugabo wanjye yaratinye cyane ariko nyine ibyo ni ngombwa kangarura i Kigali yahamagaye bene wacu ababwira amakuru yanjye ababwira ko narwaye ngo merewe nabi ariko niyo babwiye ayo mahano yankoreye nyine yarababeshye ngo haje ngo ikibyimba ngo munda nyine ngo hafi indi byara ibyo byatumye ngo indi byarangi ngo ibora ngo niyo mpamvu bankore operation ngo nyine umugabo wanjye yatinyaga kubabwiza ukuri mpamvu yumvaga nayo byamukoraho ariko kandi ngo yanakekaga ko ngo ntazakira nyine wenda nshobora kuzanirwa gukira ni nayo mpamvu yabahamagaye ubundi ntiyari kubahamagara nari imisigaye imeze nk'umuntu uba n'umuyaga umuntu wasize irisi isaha iyo ariyo yose ubwo rero nagombaga gukanseringa nyine nkahagarika urugendo rwanjye rwo kujya muri Amerika birabyo zishaka kubikorwa n'abahazi sinabashije rero kubwiza ukuri umugabo wa mukuru wanjye ramuna wari wanteye inda nyine ahubwo naramubeshye mubwira ko impamvu ntari kujyayo inda yanguye nabi cyane nibwo nababwiye ko rero kuba nafata urugendo nyine rwa rutemekire nkurira indege byatewe n'ibyo byose ubwo rero amakuru yanjye buri munsi Mr. Mark yashakaga kuyamenya umugabo wa murumuna wanjye w'umuzungu ariko mu byo yambazaga ntiyabuzaga kumbaza ngo ku mwana wamerewe mu nda ngese ntange ntibyambuzaga kumubeshya buri munsi naramubeshyaga ariko ntiyari azi ko ntagitwite nyine umwana watakibarizwa mu nda yanjye kuri isi y'abazima uzi ko aciyemo nk'amezi atandatu nibwo natangiye kugarura ubuyanja ntangira kugarura kabiri muri amezi atandatu nta muntu twari kubasha kuryamana urumva se nari kubasha kubikora nyine iby'abantu bakuru shuti neza amatwi iminsi nari merewe nabi cyane nanameze nabi cyane ku buryo nayo yaratangiye kujya ngendera kure ameze nk'umuntu utanyishimiye mbega ngo mbe yamba hafi yatangiye guhinduka rero ndetse guhinduka cyane ndavuga Sadati yatangiye kuba umuntu utarara mu rugo umunsi umwe akongera agashira n'icyumweru atarahagera hanyuma wamubaza nyine akagusubiza ngo yari agiye mu bijyanye n'ibirebana n'iby'akazi nibyo igihe rero natangiye kumererwa neza mu buzima ngenda ngarura ubuyanja natangiye kujya nsohoka nkajya mu tu exercice nyine ka siporo najya guhura n'abacuti wenda n'abantu banjye ba hafi se muri karitsiye hari amakuru atangiye gusakara nyine agenda angeraho akambwira ko umugabo wanjye ngo hari undi mugore yashatse ngo yashatse undi
ngo maze ngo yamwubakiye n'inzu ngo mu bice by'ikanombe ku gasaraba ibyo abantu bagiye bavuga ngo gitinye cy'abantu bavuze ngo niba kitarabaho ngo uje ukitegura ngo gishobora kuba mu kanya kariko kose tangiye gukurikirana umugabo wanjye Sadati atabizi bucece nyine hari umunsi yavuye mu rugo yari yambaye umwenda runaka agarutse nimugoroba azayambaye umwenda utandukanye na wa wundi gushwana byahereye aho ngaho natangije kumuhata ibibazo mubaza se iyo myenda n'ibime byifashe bite ubundi gute se wajyanye ishati irabura nimugoroba ukagarukanye ishati y'umweru oya ibisubizo yansubizaga nyine umugabo wanjye ntabwo byari bisobanutse Vanessa aratubwira ubwo rero uko nakomezaga gushaka kwikakaza nyine ngo mubwire nka mubaza cyane ngo nsobanure neza ibisubizo yampaye byaranyumishe yarambwiye ngo niba ndambiwe urushako ngo nzigendere bwa marembo arafunguye ibyo bintu byarambabaje birambabaza cyane ntangira kumwibutsa mwibutsa ibyo yanteje ukuntu habuze gato nari mpfuye mu mutima nibuka n'urugendo rwanjye rwo muri Amerika yatumye rutabaho ubu sinzabyara bankuye mu rubyaro kandi niho wabiteye none nyuma y'ibyo byose rero arimo aranyibwirisha ngo amarembo arafunguye niba ndambiwe urushako ngo nzaceho nigendere kumubaza gusa aho yari ari n'ukuntu yaje yahinduye ishati akansubiza gutyo bahasengeye indi wanyikira se n'indi wanshaka akanyishimira nta rubyaro nyifite mu nda mugabo ngere yamfashe nkimbwa gusimoka ariko itaryana nta kindi nkuko nariraga mu gahinda kenshi mubwira byose kare wabiteye rero we yuriraga ku gitanda agafata telefone yakiryamisha ku musego akegama agakomeza gucatinga sha hacyo yitaye gukora ku gahinda mfite yanteshe ubwije ukuri sha nagize umujinya naragiye fata imyenda yanjye ndayegeranya yose nyivana muri garderobe imyenda nyuzuza ibikapu ndi kumukanga ngo ndigendeye ariko ibyo byose nabikoraga kugira ngo mbuze anyinginge singende wenda bo yanyinginga nsaba imbabazi ambwira ati ibyo ndi kugukorera ni amakosa ariko se ibyo yari abyitayeho imyenda yanjye nayinjiza mu bikapu binini binini ndabitsindagira ntangira gukurura ibikapu isohora mbijyana hanze uzi ko umugabo wanjye Sadati atigeze anambaza ngo wenda ngo ugiyeho ngo ibiki n'ibiki Vanessa aratubwira ariko aribwo yafashe ubwawe kuteri bw'ubuhaya yarese agacomeka mu matwi akomeza kuzamura umuziki awumva muri telefone ye awenjoyinga yanyihore yareba ibyo ndimo nkawe akavuze ati mvira hagenda nafashe ibikapu byose mbipakira inyuma mu imbuto y'imodoka yanjye yakwizengurutsa mu nzu nigira nk'akantu nibagiwe ibyo ariko nabikoraga kugira ngo umugabo wanjye aze mbuze ngo wigenda yigeze aza se yigeze aza mbonye rataje hanze ngo mbuze ngo singende yigumiye mu buriri ari kuri telefone gucatinga yishyize n'umuziki mu matwi byari ngombwa ko nsubira mu nzu nari ngiye kumubwira ngo ngende igende nsubiye iwacu mu cyaro mu ntara subiye ruguru ngaho sigara wenyine ndetse no kumubwira ko ntakimushaka ukundi guhera uyu munsi ntakimukeneye uko navugaga ariko icyanyobeye kikanantungura kikambabaza cyane ni uko umugabo wanjye nta kintu kimwe yari amfitiye mbega no kugira reaction yerekana yakuyemo akayekuteri kamwe aravuga ngo ye ngo we kora ibyo ushaka gukora nta kibazo ngo nakubwire ngo amarembo arafunguye nkubwije ukuri narababaye cyane nafashe kontaki ninjira mu modoka nasuye imodoka nk'umusazi mu mujinya mwinshi imodoka ninjiyemo ariko bwari bwije cyane muri iryo joro uwo munsi ndabyibuka nyigira mu modoka ari mu muhanda amaze kuwufata nibwo natangiye kwibaza ariko ubundi ubu muri iki gicuku ndimo ndajyashye amasaha yagiye se cyangwa nsubire mu rugo nsubireyo nsubire ku mugabo use ninsubira kwa Sadati sibwo azarushaho kunsuzugura noneho azahita abona ko nagira iyo ngese bihabanye na wa mugani ngo abagire iyo bajya baragenda buri kanya nateraga akajisho kuri telefone yanjye nyikanga ntwaye imodoka kugira ngo ndebe ko wenda Sadati wenda ari bumpamagare yambwira ati mbabara nagira ngo ndebe wenda mbabarira ngaruka wenda nijijishe ubundi nsubireyo ariko icyanyubiye kikanantangaza cyane kikanambabaza ni uko Sadati atigeze anyoherereza na mesaje byibuze ntigeze anampamagara iryo joro rero nakoze igisi nari kujya icyangwa gusa muri icyo gicuku nkaje no muri nyungwe reka da nagiye ku mucuti wanjye niho nagiye kurara mu gitondo bukeye mu besti wanjye nyine arambuze ngo wisubire mu ntara ngo wisubire icyangugu arambwira ngo ngiye guhamagara umugabo wawe dushyire ibintu ku murongo navuga ngo ntirirarenga nibyo mucuti wanjye umuhoza gifti ahamagaye umugabo wanjye arambwira ngo ashaka kubavugana umugabo wanjye Sadati aramubaza ngo ushaka ko tuvuga n'ibiki gifti aravuga ngo nibirebana n'umugore wawe Vanessa biragaragara ko hari bitagenda muri couple yanyu nibyo nashaka ko twavugaho umuntu wawe turi kumwe nyine hano iwanjye aha ngaha yarashye umugabo wanjye rero akibwirwa n'umuhoza ko ibyo ashaka ko tuvugaho ari ibindeba umugabo wanjye yise kupa telefone siri plus ahitereza mesaje mu nshuti wanjye nyine umuhoza gifti aravuga ngo rekana n'uwo mugore ngo mureke agende ngo mureke yigendere ubu naramuretse ngakora amahitamo yakora ibyo ashaka ibyo nibyo yahisemo rero reka sinyimushaka mu rugo rwanjye nuko Sadati yamubwiye sinigeze mwirukana yahisemo gufatira inzira aragenda kurera abafite iyo bajya bareka bakagenda mureke azajye kubaho yiyumva we azajyeyo
ikibazo gye nakibazo rwose bimbwiye. Nkubwije kuri inshuti neza amatwi naratinye cyane ngira urwikango maze gusoma iyo message umugabo wanjye yari yaje muri telefone ya mucuti wanjye nyine gift. Yari message igaragaza neza cyane ijana ku ijana ko umugabo wanjye yandambiwe nyine atakinkeneye. Nahise nemera nshyira akadomo mbona ko byarangiye umugabo wanjye yabonye undi mugore, nayo mpamvu narukunda kimfitiye nyine. Uwo munsi nararize cyane nakubeshye, nararize pe narababashye, kandi ubwo nibukaga ko umubiri wanjye utazavamo umwana ukundi nta rubyaro nsigaranye. Habuze gato numvaga nahita nishyira mu mugozi nk'iyahura. Nagombaga gufata urugendo nkajya ngiye iwacu mu ntara nkaruka mu mutwe. Data umbyara yanyakiriye neza, narabimubwiye mubwira ko umugabo wanjye yanyanze atakinkeneye. Papa arambwira ngo none ibyo nta kundi nyine, guma hano mu rugo, ubwo nyine nabona agaciro kawe azaza kukugarura agucyure. Kandi niba ibyo yaguteje byose mu buzima igihembo cyabyo ari iki, Imana izamuhemba kiri muri ubu buzima mwihorere. Papa nayo magambo yabivugagamo ntavuga menshi. Iwacu mu cyaro nahagumye nk'umwaka wose, ubuzima narimbayeho iwacu icyangugu noneho mu rugo bwari bwa buzima bwo kwigunga na stress, mbega byari urusobe. Nagabanije akamenyero nagiranaga na shemeji wanjye Mr. Makasi w'umuzungu, nabyari ngombwa ko mpindura na nimero zanjye za telefoni. Ariko icyo nakwepaga cyane cyane natinyaga ko yambaza ngo se yandabura utwite. Byarangiye biti, umwana ameze ati byahereye cyangwa ari scam. Hari umunsi murumuna wanjye Ramona yampamagaye kuri telefone arambwira ngo ariko ngo niba bitakugoye wazagerageje ukizira inaha muri Amerika ko haba hari opportunity nyinshi. Arambwira ngo uzaze ukanzuye ibere hano iwanjye mu rugo, ambwira muzayo yuno nyinshi izo stress ufite uzazigabanyiriza hano wiruhukire mu mutwe. Ariko yarambwiye ngo ubu afite akazi kenshi muri Amerika, unumvishe ayo mahirwe nayakira ngo ntacyo bitwaye nazaza nkamufasha kurera umwana we nkamu babysitting nyine kuko asigaye afite akazi kenshi. Njye mu mutima naravuze nari kubundi wamuga ninde mu biki. Iyi niyo nzira ya nyayo, nicyo kimenyetso gifatika cyo kugira ngo nanjye mbabaze umugabo wanjye abone ko nta buzi yongesha. Ibyo nashakishije visa yo kujya muri Amerika nyibona visa, kubwo amahirwe bahisobanyiriza tike y'indege. Ubwo nari mpagurutse mvuye icyangugu rero iwacu nce Kigali kwa mucuti wanjye gifti Umuhoza, mpita njye Kanombe kuri izi ndege muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mr. Makasi shemeji wanjye umugabo waramuna w'umuzungu niwe waje kumfata nyine ku kibuga cy'indege. Akimbona yagurukiye hejuru ngo ese koko wari waranjijije iki, ngo agahinda kari kanyishe narakubuze. Nanahamagaraga telefoni ya papa akanga kukuma, yavuze byinshi atangira kumbaza ngo umwana we singa meza atengarihe. Utangiye kunyibutsa ibyahise nk'ibyo mu rukundo rwacu, tubigurutsa Dubai bitumbagira ku mazi muri hoteli zikomeye bitewe n'ibyambayeho. Nari meze nk'umuntu umaze kwakira agakiza, nashaka gukomeza kugwa mu byaha akoresha uko nshoboye kugira ngo mukwepakwepe Mr. Makasi. Ariko yarankuruye cyane ikanga naguye mu mutego twatangiye gusomana. Uzi ko twabikoreye mu modoka, ariko rwari urukundo rero ruryoshye cyane rwagaruye amarangamutima yacu yose rikarongera ratoha. Byabaye nka mbere dutangira kuba turi kumwe. Rero ubwije ukuri wagira ngo uwo munsi nibwo twari dutangira urukundo rwacu nk'abadoresa mbega. Impamvu ni uko muri iyo modoka turangije kubigurutsa twatangiye guhana ibihango. Rero igihango cya mbere cyarimo ni uko utazongera gutandukana iteka ryose ibihe byose kugeza tuvuye kuri ino si. Mr. Make yambajije ku bijyanye no gutwita inda ye nari ntwise, ariko nari namaze gutegura ibaruwa yo kumumenyesha ibijyanye n'inda yari yarantereye Dubai. Vanessa aragira ati ndabyibuka iriya nda nta handi bayintereye ngo ni muri Jumeirah Mina Salam muri hoteli ikomeye ya Dubai ku mazi neza neza. Amaze gusoma iyo baruwa ibyaramubabaje cyane, umuzungu yarababaye cyane mbona bawe mutuka ba rwirungu. Aravuga ngo ibyo umugabo wanjye yakoze cyo gihuga gasadati ngazishyura ngazihorera ngo ntasoni akanyicira umwana. Umugabo wa murumuna wanjye yiciraguyeho cyane, yatangiye kwita amazina mabi umugabo wanjye ngo nibihemu ngo yamwiciye umwana udafite ngo umuziranenge. Ndetse guhera uwo munsi Mr. Makasi w'umuzungu yahisemo ngo guhita bistopa akaburuka partnership zose yari yaremereye Sadati bakorana, ngo ntako mikoranire izongera kuba hagati yabo ngo yamwiciye umwana. Yarakaye abaye urwirungu, yaranateguye ngo uriyangiye kumuhombya mu gihe gito cyane. Ngurira kumuhombya biranyoroheye cyane ngo nakanya gato ngo ndamumanura muhananure mushyire ku rwego rwo hasi cyane. Ndetse umuzungu nyine umugabo muri umuntu wanjye yaravugaga ngo Sadati ngo biragomba kuzabyicusa. Vanessa aratubwira ariko uko Mr. nyine Mark yabivugaga umuzungu yabivugaga rero namubera cyane mu marangamutima yo mu rwego rwo hejuru cyane. Sinzi uko nayakubwira
nkuko umuntu aba yumva yakomera bunguri yihaneguye n'amarira n'akamyira umuzungu w'abandi ariko nyuma n'inyuma yuko yaramaze kuvumbura ko umwana we yitabye imana nyine naramusabye ndamubwira ngo byibakirwe disi byibagirwe ibyo byararangiye njye nararize narahogoshye yihanaguye namubwiye ko ntacyo twabikoraho nyine kurira ntacyo biri bubikoreho mitamaka rero umuzungu nyine uwa murumuna wanjye arambwira ngo yongera ntirinde ngongera ntirindi ngarabinsabye njye nararize mu gahinda kenshi ntiyaraze ikindisa iyo menya ko njyewe uyu nguyu mugenzi we ntazongera kubasha gutwita nyine no gusama kubigurutsa byaguruka ariko nta nyungu byatanga ibyo nabimwemera ariko mubwira ko nta kibazo ariko kugira ngo musubizemo umutima gusa mureme agatima nari mbizi neza ko nta bushobozi bwo kuzatwita mfite cyutu neza amatwi nkubwije ukuri natangiye kwibuka ibintu byinshi ibyo byose uko mbyihute rero nikanga ndimo kurira nyine oya ntabwo yatinzagamo kumanagura amarira yari yabonye akazi ko kumanagura no kumusa nyuma ya byose arambwira mukunzi mwiza sheri wanjye don't cry nta mpamvu yuko twakomeza kurira njye n'umuzungu w'abandi twari turimo kurira arambwira ariko ngo kuba wageze hano muri amerika muri US dushobora kwiha akanya tukabona ibihe byiza byo gushakisha undi mwana sinzi ijambo yavuze mu cyongereza nyine avuga ngo inyundo ibacura ngo arayifite iyo abimenya arabacura se arabacurira he habuze gato nari ngiye kumubwiza ukuri ngo mubwire ko ntashobora gutwita ibaze nawe nahuye n'uwanga ko ntwita nabishobora birarangira none mpuye n'ushaka ko ntwita nakibishoboye ariko mana ariko impamvu nta yindi nyine ubu se navuga ikigo ntaruvugira mbimubwire se kandi ntabasha gutwita ariko nayo mfite ubwoba bwo kuba namwinjiza muri ibi ngo mbimubwireho erega nabaye igikange natinyaga ko yahita ndeka kantererana akabona ko ntacyo mvuze ndi muri mumaro ntazabyara ko nabonye se akunda abana yakongera kuma agaciro se ubu nanjye rero nari kumva bimbabaje cyane sinashakaga rero ko yamenya ko njyewe ndi umuntu utazabasha kongera gusama nyine nyuma y'urwo rukundo ruryoshye cyane rero ruryoshye cyane kurusha ubuki twakoreye muri iyo modoka rwaherekejwe no kurira n'amarira n'ibimeze nk'aho twari turimo gusabira umwana wacu imana imuhe iruhuko ridashira umwana bankuye mu nda akamukuramo iminsi itaragera ngo aze ku isi twagiye mu rugo rwabo murumuna wanjye ramona yanyakiriye neza cyane yanyakiranye ibyishimo byinshi nk'umuvandimwe nyine iyo abimenya ko ndi shitani iyo amenya ko namaze kwataka urugo rwe rwamaze kumungwa yanyeretse icyumba cyiza kinini cyiza cyane icyumba kirimo ibintu byose bari baranteguriye banyitegura kugira ngo nimpagera nyine nzaba ariho nzajya ndara imizigo nari mvanye muri afurika bayakiriye neza ibikapu babanje kwishyira muri icyo cyumba cyanjye nyine maze gusuzanya na murumuna wanjye ramona nagiye muri icyo cyumba njya gukaraba nagomba guhindura imyenda nyuma yaho ifunguro naryo bari bariteguye nyine ibyo kurya byiza cyane by'ibinyamerika twarariye dushyiramo n'akantu ko kunywa tumaze kurya rero twagombaga gutera amasitori nyine tuganira ku bintu n'ibindi utuntu n'utundi nyuma y'akanya runaka rero mita makasi yaraduhaye akanya aratubisa kugira ngo abavandimwe babiri twinegure tugire ibyo tuganiraho tuganire ku byo mu rugo nyine ngo rero murumuna wanjye nari mbonye akanya ko kugira ngo bimubaze ku mwana wanjye Judy kuko kuva ngeze aho ngaho mu rugo umwana wanjye Judy sinari nahamusanze murumuna wanjye ramuna rero arambwira ngo umwana wanjye Judy acyumva ko nzaza kuko nzaza kuba muri urwo rugo mbese avuga ko agomba kuzimukira ku ishuri akajya abaho aho yiga nyine kuko ngo ntiyashakaga kumbona ku nshuro yanjye ya mbere numvise ari ibintu bimbabaje cyane kubona umwana wanjye nibyo yari yatanshaka none ngo ndaje ngarajya kuba ahandi byarambabaje cyane byarandiye none se ubu umwana wanjye Judy ntarambabarira koko kugeza uyu munsi nshuti neza amatwi niba utarumvise ibice bya mbere aha ugomba kubyumva no muri komenti bakubwira waba wacitswe utarumva nyine uyu mwana impamvu yanze nyine ubu naribagirwa ibintu byabaye hagati yanjye nawe nk'umwana anyubahe nk'umubyeyi nshuti neza amatwi rero nkubwije ukuri ibi byaranshenguye cyane ku mutima nyine ariko se nari mfite se icyo kubikoraho murumuna wanjye ramuna arambwira ngo ariko uwo ugira ukwihangana ngo kwihangana kuranisha ngo hari igihe umwana wawe Judy bizamuvamo bimuturutsemo akubabarire kuko ngo umwaka agezemo umushyizeho agahato nta nubwo byavamo ngo noneho umwana akuriye inaha muri amerika ngo bafite ibyo bagenderaho cyane nyine ngo by'imico iyo yakiriye muri ibyo bihugu ngo by'uburenganzira bw'ikiremwamuntu ngo ntibamuzaneho iby'igitsure bya kibyeyi ngo imuhatirize reka muvandimwe grandisere wowe ibyo ntubyiteho cyane hari umunsi azakubabarira ndamunsi azibagirwa ibintu byose wamukoreye bitari byiza azibagirwa ko ugeze kumufata nabi ukamwihakana byose azabyibagirwa ariko rero umenye ko ubungubu atabyikuramo mu buryo bworoheje gutyo none se ntuzi ko nyine imyaka arimo ariyo gukura y'ubugimbi no kugimbuka aha abana rero burya ntibibagirwa ibintu bibika ku mutima
ariko icyo nizera cyo nuko ari umunsi azakubabarira, ari umunsi azagufata nk'umubyeyi we. Ibyo rero nibyo murumuna wanjye yavugaga ngo sinshyiraho agahato Jody ngo tumureke umunsi nugera ngo nabishaka bimujemo azatanga izo mbabazi nyine. Ubuzima bwanjye rero bwaratangiye nyirizina mu rugo rwo kwa murumuna wanjye Ramona. Bantembereje mu mareta amwe n'amwe muri Amerika kugira ngo ntangire menyere no mu makaritsiye yaho hafi, no kubishyira natangiye kuhamenyera ndetse natangiye no kuryoherwa ndinjoye ngo ubuzima bwo mu buzima bwaho ngaho muri Amerika. Murumuna wanjye rero yatangiye akazi nanjye nkajya nsigara mu rugo n'umwana we, ndetse bambwiye ko bazajya banyishyura amafaranga amadolari ngafatika, ariko barambwira ngo ibi ntabwo ari nka business ngo bazajya bagira icyo bampa baziba icyuho cy'umwanya wanjye natanze ngo n'ubwitange bwanjye bwo kuba ndi mu rugo rwabo mbarerera umwana. Nibyo rero Mr. Marcus yatangiye kujya nzanira impano buri munsi ninjoro mu gitondo, ariko akananyutsa iya gahunda dufitanye ngo yo kubyarana umwana. Nibyo naramwikirizaga nakubeshya inshuti n'izamatwi nkamubwira ko niteguye kumubyarira, ariko sinkubeshye mu mutima byari nk'igikwasi bari kugenda bajombamo cyangwa urushinge. Narababuraga cyane, impamvu nta yindi nuko nari niyizi, nzi ko nta bushobozi bwo kubyara mfite. Vanessa aratubwira twatangiye gucitinga rero tukabigurukiriza mu rugo rwa murumuna wanjye ngewe n'umugabo w'umuzungu we. Urukundo ko rwatangiye kuturyohana se umutima sinzi ibyanjemo, numvishe mfite amashyushyu yo gusenya urugo rwa murumuna wanjye Ramona. Impamvu nta yindi nuko umugabo yari ari musigaye aryohera cyane, nkamwigarura byibuza nkamwigumanira nkaba ari njye mwegukana hamwe n'imitungo ye yose, kandi ntabwo ni umuherwe utabyumva gutyo. Vanessa aratubwira byatangiye kunza muri bimera nk'ibyanteye, ntangira kujya ngirira ishyari rigaragarira amaso ndigirira mu nkafuhira murumuna wanjye nyine Ramona, nkagira ikijinya buri kanya numvaga ntiyashimishijwe no kubona Ramona yakegera Marcus nyine. Muri urwo rugo byarahindutse bimera nk'aho ari abakeba babiri baba mu nzu imwe mbega, ariko nyine ntubizi se ko ari njye n'umuvandimwe wanjye, ariko twari nk'abakeba mufuhira mwumva mukushe ku mutima agatima gakandya. No guhishahisha rero urukundo n'uburyo mfuhira Marcus byarangoye birananira sinkubeshye. Murumuna wanjye rero kugira ngo amenye ibijya mbere byaramunanishye, hari n'igihe nirakazaga nkarakarira murumuna wanjye ntazi aho biturutse, ariko murumuna wanjye kuva ngeze muri Amerika sha ntiyigeze angendera kure pe, yambaye hafi cyane yaranganirizaga cyane akamba hafi akaza akambaza akamvugisha, yazaga gake yacishije bugufi yacishije make akambaza ngo ese hari ikintu kitagenda, hari ikibazo ufite, ariko cyane cyane we yatekerezaga ko ibintesha umutwe ari bya bibazo ibyambayeho mu buzima nyine byo nahuriye nabyo mu rushako, yatekerezaga ko ari byo bikinkoraho nyine bigatuma namererwa neza mu buzima. Ariko erega kuri nyakuri isoko kwa byari bimeze cyaneshaga umutwe ni igipuranke cya kokombure cy'umugabo we Marcus. Sinifuzaga ko twakomeza gusharinga bimwe ngo Kigali wishaya reka da, iyo prank ya kokombure njye nishakaga njye nyine umuzungu. Vanessa aratubwira inumvaga murumuna wanjye yava muri urwo rugo nkaba ari genda usigaramo nkasigarana uwo mugabo nyine akitwa uwanjye nta kindi, icyo cyanteshaga umutwe. Murumuna wanjye wagakeka ko ngo ari amateka yo nahorera nayo nayo mu rushako nyine ibyo nagiye mubwira. Hari umunsi uwo mugabo nyine Marcus umuzungu yansohokanye n'umwana wabo w'umukobwa babyaye, umwana bise ngo Shine, twaragiye turasohokana ariko tugenda tutabimenyesheje murumuna wanjye Ramona umugore we nyine. Mugabo yadukoresheje amashoping atandukanye harimo imyenda n'inkweto, batugenye kudukoresha amasatsi imisatsi n'amamakeup. Uwo munsi twatinze cyane kugaruka mu rugo nyine, impamvu nta yindi twatsipendinze umunsi wose ninjoro twagiye gufata dina n'umugabo we nyine. Ibyo byose twabikoze tutaragaruka mu rugo, twageze mu rugo mu gicuku mu masaa tanu z'ijoro twasanze murumuna wanjye Ramona yicaye mu ntebe zo muri salo yari yizingazinze yifubitse ikintu kimeze nk'igishura. Atubonye aje yihuta aje guhobera umwana we nyine, umwana wari wasinziriye mu gituza cya se. Mr. Marcus yasuje umugore we amubaza uko umunsi we wagenze, ariko Ramona nta kintu na kimwe yigeze asubiza umugabo we yaracecetse. Icyo Ramona yakoze yisubiriye resikariye azamukana n'umwana we agiye kumuryamisha, amaze kuryamisha umwana we yahise amanuka mu cyumba cyanjye aza kumpata ibibazo arambaza ngo wari wajyanye n'umugabo wanjye mwasohotse mujye he nahe. Naramubwiye mukiza ukuri mubwira ko tuvuye muri shopping guhanuza nyine ibintu by'imyenda n'inkweto n'ibiki. Mr. Marcus yanjyanye muri shopping yanjyanye njyewe yanjyana n'umwana we nta kindi kirenze kuri ibyo nta kibyihishe inyuma yiwe. Murumuna wanjye rero Ramona yagaragaye nk'umuntu ufite impungenge nyinshi, yambwiye mu magambo make arambwira grand sir you my sister ndabizi neza nawe urabizi neza ko ari wowe mukuru kandi urabizi neza ko Marcus ari umugabo wanjye njyewe nta muntu wundi tumusangiye. Ubwo rero ngiye kugusaba guhera uyu munsi guhera none mbere yo kugira aho ujyana n'umugabo wanjye mujye mubanza mubimenyeshe
mbagomba kubanza kumenya mugiye kujyana he mugiye gukora ibiki nuko ngukora muna muri umuntu wange yavugaga none se rika nkubaze ramona kuri kuvuga nk'umuntu uri mukunyika uri muri negiminsi urakeka ko gena ryamana n'umugabo wawe ubwo se icyo ushatse gusobanura cyangwa icyo ariko ni ikibazo nabajije muri umuntu wange ramona nakaze cyane nkubaza nyine mubariza hejuru ariko nayo nifashe no kumabuno nyine amabuno yo ndamurusha aha Vanessa ratubwira ramona yari ruhukije numva afite umujinya mwinshi n'agahinda arangije ramona arambwira yari mukuru wanjye Vanessa nuri umwana hagacira ibyo mvuze ubitekerezeho biturune mu mutwe nurangiza nawe witekerezeho witekereze no ku buzima bwawe nurangiza wigira inama wowe nkawe umuntu mukuru grand sir mukuru wanjye my sister ibihe byose abagabo na formule bagira umugabo unaniwe kumwifataho neza imbere nunanirwa kwiyubaha ngo yubahe imbere y'umugabo wa murumuna wawe menya ko nawe nta mipaka azashyiramo nta n'imiyaga azashyiramo gihe mbonye ko ari wowe nkwiye kubanza kuganira nawe impamvu nta yindi urakuze kandi ikindi kuba mama wanjye nawe yaramaze kwigendera yarapfuye yaritabye imana iyo nkurebye mbona ari nkawe wakabaye mama wanjye na barumuna bacu ndakeka ko ibyo nkubwiye rero uri umuntu utekereza neza ubiha agaciro ibijyanye n'umugabo wanjye nawe ngiye kumuganiriza mu cyumba ibyo nibyo ramona yavuze ramona amaze kuvuga ibyo yansezeyeho muri icyo cyumba anyifuriza ijoro ryiza nawe arazamuka ajya mu cyumba cyabo nshuti neza amatwi ijoro ryo muri iryo joro rero natunguwe no kubona message nyine yinjiye muri telefoni yanjye yari umugabo murumuna wanjye umuzungu ambwira ngo arumva akeneye kuza kurara mu cyumba cyanjye natekereje kumusubiza ariko ndavuga ngo oya kaba ari agatego reka nicecekere nanjye ndyumeho singira ibyo nsubisa naza kugira ibyo nangiza da nyuma y'akanya runaka nagiye kumubona mu muryango w'icyumba cyanjye umuntu atangiye gukomanga adodora gake gake nagiye kurunguruka nibyo koko yarishe meji wanjye Mr. Makasi umugabo wa Petit Seri nyine Ramona njye numvaga namufungurira nyine mfite amashyushyu kumufungurira byaba byiza kurushaho ariko ndatinya impamvu natinye nuko murumuna wanjye amaze kugira igitima cyo kunkeka aba mfitiye urwikekwe buri kanya nohereje message Mr. Mark ndamubwira ngo ntibyashoboka ko twararana umugore wawe yamaze kubikeka yamaze gukeka ko hari ikintu kijya mbere hagati yanjye nawe ibyo ntushaka kubimenya Mr. Mark yaranshubije arambwira ngo byerutwe nuko nabura umugore wanjye ariko nkwigumanira nawe murumuna wawe gasigaye agira amagambo menshi asigaye agira wahara too much talking niko umuzungu wa murumuna wanjye yambwiye njye iminsi yose kuva nkuze sinigeze nkunda umugore cyangwa umukobwa ugira amagambo menshi simbona rwose umuntu nduhira mu matwi nuko yavuze nuko nyine Mr. Maka yarimo kuvuga nikanze rero njyewe na shamigi wanjye nyine umuzungu twishyize hamwe tuba ikintu kimwe byageze ku rwego dutangira nyine kujya tuvuga murumuna wanjye tukamuvuga nabi tukamubona ari nk'umuntu runaka nyine twahuriye nko muri street iminsi rero yakomeje kwicuma ariko ni nyuma yuko yaho ntangiye kujya nduca nkarumira njye na murumuna wanjye ntituvugane umunsi ukikubita kandi ndi hano wenyine muri iki gihugu cya Amerika ndiwe mu rugo rwe ariko kuvugana wapi nkaceceka nkamwihorera nawe agaceceka ariko impamvu ya byose nyine byari uwo muzungu twarwaniraga murumuna wanjye rero yamaze kubona ko ibintu bimaze kugira urudubi murumuna wanjye yafashe telefoni ahamagara papa mbyara iwacu icyangugu nyine mu Rwanda muri Afurika yaramubwiye ngo kuva nkigera mu rugo rwe nkikanageza ikirenge muri Amerika ngo byatumye umugabo we ahita ahinduka cyane ngo yarahindutse ku buryo atabasha gusobanurira papa nyine murumuna wanjye ramona rero yararimo kubwira data ngo arimo arakeka ko jyewe ngo n'umugabo we uwo muzungu nyine ngo dushobora kuba tubi ngo nyine hari uburyo ngo twenyensebura nyine papa yahise amuca mu ijambo arambwira ngo nasoni uriya ni mukuru wawe mwubahe urarinda umukekakeka ibiki umutima wo gufuha wigeze uzana amahoro kubizi ibyo simbishaka urari mukuru wawe aratekereza neza urumva umuntu twirere yakora ibintu nk'ibyo ntabwo yakoreye imyanda urimo gutekereza gabanya gufuha ugabanya imijinya uranyumva neza icare mwubake n'umugabo wawe mubane neza mubane amahoro ibintu byo gufuha birasenya urumva mwana wa ibyo nibyo papa yamubwiye ariko ibyo byose nabimenye nyuma yuko papa ampamagaye kuri telefone akambwira nyine ukuntu murumuna wanjye ramona complaining papa yari mu ruhande rwanjye pourcentage 100% papa ngo yumvaga ntakora ibintu nk'ibyo nyine ubwo se nabiherahe ndetse papa amaze no kumbwira ibirego nyine murumuna wanjye yamumbwiyeho papa yashoje ambwira ngo murumuna wawe namuhannye namubujije rwose ntimuzashwane yabyumvisha ariko ntazongera kugukeka ko ushobora gukora ibintu nk'ibyo bidakorwa ntashobora kuzongera gukeka ko wakora ayo mahano nyine inshuti neza amatwi papa nuko yavugaga
Vanessa aratubwira. Ndetse papa yagaragaragazaga neza rwose ko ari mu ruhande rwanjye. Amvugire. Ariko papa yabimenya. Yamenya ko ari njye wari mubi. Ari njye mubi cyane. Ari njye cyuma gitcyayo kurutuma muri umuntu wongera muntu. Naramwikirije data ndamuganiye ego papa. Ariko umutima wanjye nari mfite urwikekwe nishinje. Impamvu nta yindi. Nuko umuzungu wa muri umuntu wanjye yari yaravuye mu bye. Buri munsi kuwundi ahubwo akagenda ashaka kongera urukundo. Agashaka nuko tukabishyira ku karubanda nyine. Akumva we nta kibazo. Hari igihe cyageze umugabo wa muri umuntu wanjye yumvaga atanaryamana ngo bagire icyo bakora nyine bashyira akabariro na muri umuntu wanjye ramona. Yari yararyoye ku buryo mbega ninjye yishakiraga gusa nta kindi. Atabwirwa atanarora. Buri munsi rero ubushake yansabaga yarambwiraga ngo akeneye ko mubyarira umwana w'umuhungu. Sha, ndese ndi umwana. Sinigeze ndamirwa nanjye kumubwira ko nzamubyarira nyine. Ko niteguye isaha yari yose nzamubyarira. Bya ibyo kajya. Nari mbizi neza ko nashobora kubyara. Hari umunsi umwe wa byari weekend. Betitseri Ramona yarasezeye nyine mu rugo aratubwira ngo agiye kuri kliniki. Yasabye umugabo we ngo mperekeze tujyane umwana kwa muganga. Titama kashire karekare yaramuhakanishye. Yarambwiye ngo hari akazi ngo ndaje ku kazi kenshi ngo nta amadokima yihutirwe. Kandi ngagomba kujya kuyasoza nyine. Iyo bije rero kuri za my document nyine ntago bireba umugore n'umugabo. Biba ari personal no muri computer byanditsemo. Nibyo Mr. Mark niwe wasohotse mbere mu rugo aragenda kugira ngo yizeze umugore we ko ibyo yamubwiye yabihagararaho nyine ari ukuri kwa mbere ubusa agiye ku kazi. Mr. Mark nyine amaze kugenda muri umuntu wanjye nawe yakije imodoka Ramona ava mu rugo nawe aragenda. Akanya gato umugore we Ramona muri umuntu wanjye amaze kugenda Mr. Makasi nawe yahise ateza mu nyine agaruka mu rugo. Nk'ibisanzwe akunga ko kaba ari akanya keza cyane ku bantu nkatwe. Twese twifungirana mu cyumba cyanjye twatangiye kubikora yewe. Twisanzuye none mvugira hejuru ngo ndaje. Niba nari nturutse he sinabasha kubabwira nyine. Tumeze nk'abarya ibisheke. Ngo shi nk'abari gukongora ibisheke. Uwo munsi twarabikoze cyane turabigurutse turabikora cyane mbega tugwa agacuho turananirwa. Nibwo Mr. Mark yafunguye urugi rw'icyumba cyanjye. Tudafite na ririya. Agifungura yarongera gusubiza umuryango vuba subira mu cyumba cyanjye adasohotse. Yamanya data. Agisubiza urugi yahise yifata mu mutwe. Mbona umuzungu aratukuye imisatsi irahagaze. Vanessa aratubwira. Yaramubajije ese ni ibiki? Ni ibiki bijya mbere? Bikanze iki? Nanjye ubwo nari mise nikanga nyine. Ubu nshuti neza amatwi se wabigenza ute bigenza gutyo. Yaranshubije se? Icyo yakoze ubwo ko nabonaga arimo gutitira. Mbona icyumba kimubanye gitoya. Byari ngombwa ko mbyuka ku gitanda. Nambaye agakariso konyine. Njya kurunguruka. Ndebe hanze bijya mbere yikanze iki? Nyifungura icyumba urugi rw'icyumba cyanjye. Mana yanjye. Ibyo nari mbonye sinzi uko nabikubwira nshuti neza amatwi. Nakutanye n'umwana wanjye Judy. Ubu yabaye umukobwa w'inkumi ahagaranye na murumuna wanjye Ramona umugore w'umuzungu bahagaze kuri urwo rugi bumiwe. Impamvu nta yindi, Ramona murumuna wanjye yari yaratuvumbuye yaratwizeye inshuro nyinshi ndetse yari yaramaze gushyira akadomo ijana ku ijana ko njyewe n'umugabo wenyine dufite uburyo tubikurikirana. Umunsi rero ngo icyo yashakaga yagira ngo umukobwa wanjye Judy aze yihira amaso ubushitani bwa nyina arebe ukuntu ari umuntu arebe ibyo nkora n'amahano yanjye. Muri umuntu wanjye Ramona ito ni umwana mubi cyane. Muri umuntu wanjye rero akinkubita amaso abona nambaye agakariso konyine ntaba abana ngo gupyipyinyura ndetse n'ibi mu cyumba nambaye agakariso ndi kumwe n'umugabo we mu cyumba hejuru ari igituza cyonyine nubwo mfite amabere meza atigeze agwa. Niyo mpamvu bituma mbeshya abantu ko narabyara. Abumvishe ukurikira ibice bya mbere murabizi. Abatarabyumva uzahitangire inkuru bizacu zose n'umuntu byinshi. Buri gice kigira umwihariko kikagira ibyacyo. Iyo kigucitse rero hari byinshi ubuhombye nyine. Muri umuntu wanjye umujinya waramuri yatangira kunkubita nkubita atazakubita ankubita ahumirije ngo mbega imyaku muzaniye mu rugo rwe mu rushako rwe ngo mbega kutiyubaha. Umujinya wabaye mwinshi rero kuri murumuna wanjye nyine umurusha imbaraga. Umurumuna wanjye nabo ugiye kubona mbona hari abantu bagira umujinya mubi no guhumeka bikabananira. Nawe niko byamugendekeye yahise yikubita hasi tubona buze umwuka. Mana yanjye ibi ni ibiki? Ariko mwakagira Imana igihe narumiwe. Vanessa aratubwira nyine umwana wanjye Judy yahise yirukira kuri murumuna wanjye Ramona nyine umugore w'umuzungu atangira kumuhamagara. Mama, mami. Mu byongereza byinshi nyine. Twari muri Amerika niho ayo muhano yabereye. Hari abagira mu mahanga akabera amahano. Nabonye kagahungu kakose mushiki wakose mu Bufaransa. Nk'ibyo byose rero. Nidukora inkuru nk'iyo rero. Ni ibintu biba bibaho nyine. Ni ukuhamagaraga murumuna wanjye ari kumwita mama. Arimo kurira amurira amubwira ngo wipfa ngo ntupfe ngo ndahari. Ngo dongo ngo please dongo. Ngo ubuse ngo upfuye ngo nabe wane ngo nasigarana nande. Ndetse umwana wanjye arimo kumubwira ngo ibuka ngo nta babyeyi mfite nta wundi mubyeyi naba nsigaranye uretse wowe. Mana yanjye uwo mwana wanjye nyine Judy muramuzi mu gice cya mbere n'ayo magambo yavugaga
igice cy'ambere mama ambuza ngo mwihakane mvuge ko ntabyaye ngihura na Sadati. Abatarabyumva muzabitangira mu byumve biraryoshye cyane. Nyuma yuko umwana wanjye arekuye amagambo nkayo atari meza rwose ndetse akayavugira imbere yanjye ari njye nyina. Ndetsemo no kurira cyane. Nanjye nabitekerejeho sinzi umutima wanturutse mpita manuka sindapfukama. Mbwira umwana wanjye. Mwana wanjye ngusabye imbabazi. Nukuri mbabarira mwana wanjye. Mbabura ku bintu byari byo byose naba naragukoreye bitari byiza mwana wanjye. Sinshuti neza amatwi. Ubwo ari wowe wamubabarira cyangwa wabigenza ute? Yumbwira no muri comment ariko nabyo babikenewe. Ngiyeho kubyaye ninge mama wawe. Mwana wa ibingibi birangwirira simba nateguye kubikora. Irantungura ni shetani nyine unyura hakantungura akamuresha makosa. Numvishe muri Denise ngo ninde wagushutse. Ngo ninzoka ngo ninde washugushutse ngo numugore. Nuko nyine. Mbabarira mwana wa nuko ninde mukuvuka. Ariko kanya rero mugiye muri munangira munera kirambire hasi umwana wanjye Jude ariko muhoza mwita nyina. Ibwo umuzungu nyine Mr. Makasi yisanzanira imyenda akamereza ngo nambare. Ngambara. Nkubwije ukuri nshuti neza mbatwigeneye navangiwe nyine. Ngetse ne nibagiwe ko ibyo byose ndimo kubikora nsaba umwana wanjye mbabazi nari nambaye agakariso konyine. Akomeje gusaba imbabazi umwana wanjye. Ndetse umwana wanjye namubwiye ko ndimo kwicuza nicujije ibintu byose nawe namukoreye bitari byiza. Naramwegereye kugira ngo mfate amaguru ye ibirenge bye. Ubyumva umuntu avuga se ngo nimusi ibirenge byawe. Kugira ngo musabe imbabazi neza byimbitse. Ariko umwana wanjye wari urimo kuririra murumuna wanjye amwita nyina yahise ahagarara. Iyi areguka. Atera intambwe asubira inyuma kugira ngo angendere kure. Kandi ari kuvuga ngo tutakime ngo simwigire imbega ari byo bintu arimo kunsaba. Ntabwo anyitaga mama, yanyitaga ishitani. Ni ku mwana wanjye yanyitaga. Ngo ntunyigire wa shitani we, ngo devu. Ngo ngendere kure wa shitani we. Ndakwanga cyane wa shitani we. Ni ku mwana wanjye yavugaga nyine. Kugeza njye ninjiye mu gituro sinzakubabarira n'iri na rimwe. Umwana nibyariye nuko yavugaga mu gahinda kenshi arangije itava aho ngaho. Ariko none harimo gusakuriza hejuru arira mu gahinda kenshi cyane ubona ari ibintu bimuri ku mutima kweri. Muri ako kanya rero Mr. Makasi yari yahamagaye kuri call center ambulance yahageze barimo bamujyana ku bitaro nyine murumuna wanjye. Bamuryamishijeho bamushyira oxygen. Ubwo ngubwo nyine ambulance yari igiye imujyanye ku bitaro. Bajyanye bose n'umwana. Njye nasigaye njyenyine muri icyo gipangu nyine mu rugo rwa murumuna wanjye amaze kuba ayo mahano. Tutu neza amatwi nkubwije ukuri numvaga nahita nshaka nk'uburozi igihe nkahita mbunywa nkiyahura. Impamvu nayindi ni igisebo nari mpahuriye nacyo. Igisebo. Nyuma y'akanya gato telefone yarahamagaye. Umuzungu Mr. Makasi arambwira ngo mfate ibintu byanjye byose mbishyire ku murongo ngo nitegure kuva muri urwo rugo rwabo. Naramubajije se Mr. Makasi ndajya he? Ndirekeza he? Ubuse nasubira muri Afurika? Nasubira mu Rwanda? Ndatinya sosiyete. Sosiyete ntabwo izumva ibyanjye. Mr. Makasi yahise ambwira ngo ari mucuti we ngo araza kumfata. Ngo ngende njye kuba ngo ndiwe mu rugo rw'uwo mucuti we. Ibindi birakurikiraho nyuma. Nibyo. Nahise ntangira gupanga ibintu byanjye neza mu mavarisi. Vuba vuba. Nyuma y'akanya nibyo koko uwo mucuti we. Mucuti w'umuzungu wa murumuna wanjye. Yaraje amfasha gupakira ibyo bintu. Tubipakira muri iyo pick-up nyine 4x4x4 tugiwe mu rugo. Murumuna wanjye aramuna akiva mu bitaro. Ntiyigeze ashaka discussions arizo zose. Ngo abe yakicara ngo aganire n'umugabo we. Reka. Yahise amwereka ibimenyetso byose yakusanije by'ukuntu umugabo ngo amuca inyuma. Byose murumuna wanjye yari yarabiteguye tutabizi. Ibintu bibera ngo mu rugo rwabo, mu nzu yabo y'abashakanye. Njye sinabimenye, nabaye yanjiji itazi ibijya mbere. Naho murumuna wanjye Ramona yari yaranteze amakamera muri icyo cyumba. Mu buryo bw'ibanga, kamera utabona, nanjye sinarinzi ibijya mbere mbega. Nari kirere irashya nibereye aho. Ramona yabwiye umugabo wanjye, yabwiye umugabo we nako. Ngo hashize igihe ngo yari yarabiketse. Ngo amaze kubikeka abura ibimenyetso. Uzi ukuntu njyewe nari meze. Nari ndimo gushakisha ibimenyetso byose mu mbaraga zanjye zose. None uyu munsi dorido igisebo murarwambaye imbere y'amaso yanjye. Ubwo rero njye hagati yanjye nawe nta kintu icyo ari cyo cyose dukeneye kuba twaganiraho. Twiyunga ibiki? Nuko Ramona yari arimo kuvuga nyine. Ramona yahise ajya mu nkiko ajya gufunguza ikirego cyo kwishyuza nyine yarashaka gatanya. Ashaka gutandukana na nyine na Mr. Mark. Ubwo rero umugayo wose ni njye bawuhererezagaho nyine akawuhengekera kuri njyewe. Nibyo nshuti neza amatwi. Njyewe narabyemeye nemera ibyo bisebo ngo binzeho ndwambare. None nabigenza nte? Nanjye narabibonaga. Nibyo koko amakosa ni ayanjye. Nawe naveba pe. Ibyabaye byose rwose areka birandeba. Nibutse neza ko bindeba kuko ni njye witereteye umushemeji wanjye w'umuzungu. Umugabo wa murumuna wanjye ni njye wamutangiye. Ni njye wamuzanye iby'agasomborotso. Namugushije mu mutego agwamo neza muri tageti. Muri 18 atangira urukundo nanjye ataruvushije icyambere n'icya kabiri mu byumve. Papa wanjye amaze kumva ibyabaye rero yibereye mu ntara nyine muri Cyangugu yumvisha ibyo nakoranye n'umugabo wa murumuna wanjye
papa rero wirwarira pressure umutima we wari kanze nyine bamujyanye kwa muganga basanga yagagaye umusaza yipfiriye bo niyumvaga ngo ayo makuru amugezeho uko yaba ariyo impamvu nayindi nuko buri gihe uko muri munawangira muna yatangaga ibirego abizana abyohereza ku mubyeyi papa we nyine yagezaga mu ruhande rwanjye akamvugira papa ntiyarazi ko ari kuvugira ari se kibi nta kindi gusa kibyishye inyuma papa rero yahise abona ko ngo yakosheje cyane umutima uhita wikanga bitewe n'ibirwara by'izabukuru ahita agwaho ngaho nyine nshuti neza amatwi si nkubeshye sirabashije disi no kujya kwishyingurira data impamvu nta yindi ubwo ni kugenda muri rwego abantu bo mu ntara baruguru kubizi igisebo nyuma y'uko papa ashyinguwe ikirego cya murumuna wanjye cyarakomeje mu manza ndetse batangiye kujya bajyayo bakajya ku rukiko nafashe urupapuro n'ikaramu nandikira ibaruwa murumuna wanjye ramona kugira ngo musabe imbabazi namubwiye byose mubwira iby'urukundo rwanjye n'umugabo we Mr. Mark namubwiye byose numvaga nshaka kuruka ku mutima mubwira ko nayanda umugabo wanjye yankujemo Sadat itari inda ya Sadat yanteye yari inda natewe n'umugabo we Mr. Marcus mubwira ko yintereye Dubai Arabic Emirates nyine ndetse nabwiye muri umuntu wanjye ko icyanteye gutangira nyine gukundana n'umugabo we byari ishyari nta kindi bwiye muri umuntu wanjye ko nabitewe n'ishyari kuko nabonaga ko agiye kuncaho agiye kundusha ibintu byose nyine andusha amashuri andusha umugabo andusha ubukire andusha no kuba mu bindi bihugu n'ibindi nk'ibyo namubwiye ko byari ishyari nabwiye muri umuntu wanjye ko ibyo byose ari byo byatumye mfata imyanzuro iyo yanduye umwanda mubi wo kugira ngo mwihimureho ariko sinigeze ntekereza ko umuntu wa mbere iyo myanzuro y'ubucucu izakoraho ari njyewe ngo niwe mutego mutindi ushibuka nyirawo cyahagaze nyine akomeje kubwira ukuri kose muri umuntu wanjye nandikiye ibaruwa ariko nyine nawe urabyumva nshuti neza amatwi nayandikaga nyitamo amarira ariko icyo nari ngamije nagira ngo nyine mbone imbabazi ziturutse kuri muri umuntu wanjye ninjize murumuna wanjye ntutandukane n'umugabo ntusenye ntiwisenyere nararahiye ndahirira murumuna wanjye mubwira ko nta munsi n'umwe nshobora kuzongera gutekereza gusubira muri iriya myanda nakose mubwira ko nkuyemo isomo rikomeye mubwira ko nigaya kuko mama wacu yigendeye ari njye wakabaye nk'umubyeyi kuko mbaruta mubwira ko ntakongera rwose mubwira ko ntakongera kuryamana n'umugabo we ibyo byose narabirahiriye mbwira murumuna wanjye ko ntabisubira maze kohereza iyo baruwa kuri murumuna wanjye nari ntegereje ko isaha yari yose cyangwa umusore wose nabona igisubizo giturutse kuri Ramona murumuna wanjye ariko kuri inshuti neza amatwi murumuna wanjye Ramona ntiyigeze ansubiza yaranyihoreye ngira ngo nibyo bita guca amashi ubwo rero umutima urandiye cyane umutima urandiye si nkubeshye buri gihe nari umuntu wigunze nari umuntu wo kwicuza umuntu ufite ibyo bita amasitiresi stress zitarangira mbega zidafite iherezo murumuna wanjye se yigeze arekera gukurikirana ibya gatanya nyine mu rubanza rekareka ngira ngo iyo baro nayo mbwiye ngo ntatandukane n'umugabo nari ndimo kumutera isesemi murumuna wanjye yarahanganye cyane kugeza ku kadomo ka nyuma byarangiye rero babahaye gatanya nyine attestation yo guta ya divorce impamvu ko ari umuntu se wize murumuna wanjye waminuje ko yageze no muri Amerika akomeza yongera akwiga afitemo doktora niba ari mu biki ndetse murumuna wanjye yari yarabonye n'akazi keza muri Amerika we nta kibazo mu buzima bwe yarayifitiye nta kibazo gutandukana n'umugabo we rwose we yabonaga ntacyo bimutwaye Mr. Marcus rero niwe wahukanye ubwo yavuye muri urwo rugo asigira murumuna wanjye inzu ni ku rubanza rwari rwabitegetse ngo umugore ariwe murumuna wanjye Ramona aragumana n'umwana nyine babyaranye umwana w'umukobwa ariko Ramona we yarahakanye aratsemba aravuga ngo ntago yaba mu nzu izajya imwibutsa imyanda umugabo yakoraga amabi yakoranaga na mukuru we nyine avuga njyewe Vanessa aratubwira umuntu tuvukana mu ndimwe Ramona rero murumuna wanjye rero yashatse inzu muri Los Angeles California yimukirayo muri Boston rero aho nabaga muri Amerika nyine ubuzima bwanjye bwarushije kuba bubi buragora impamvu nta yindi n'amadorari nyine nakoreshaga yatangiye kugenda asa nkanshirana umunsi umwe rero nashakishije Mr. Marcus ndamugana rero wamfasha ukamfasha n'ama ku madorari makeya kuko ubundi mundi atangira urupapuro rushya paje y'ubuzima bwanjye hano muri Amerika maze kumusaba amafaranga Mr. Marcus nta kindi yakose yanyoreje location arambwira ngo duhure tugire ibyo tuganiraho bapanze guhura ari mu kagoroba mu ijoro igihe twe amasaha twe guhuriraho nariteguye nambara neza ndagenda ngo njye guhura na Mr. Mark uwo ari umugabo wa murumuna wanjye badiforushije nyine muzungu twahuriye kuri Boston Marriott Cambridge narahageze nsanga tayari Mr. Marcus yari yatumijeho ibyo kunywa yari yicaye nawe arimo gusinda nyine akimbona yahise ahaguruka arampobera ankurura intebe ngo nicare bitewe n'uko na stress nari mfite nikanze nanjye ntangiye kurota iyo mivinyo nyine yatanze komande y'ibyo kurya biri buduhazi binturira mbega babiteguye neza barabituzanira
twarariye neza cyane nyuma yo dukomeza kunywa turagotomera. Ubwo rero Mr. Max yambajije ikibazo, ese Vanessa ufite plan yo gusubira i Kigali? Arambwiye ngo ya, na plan nk'iyo mfite njyewe, ndashaka ikindi gihugu njye kwiberayo ariko sinzasubira mu Rwanda. Maze kumubwira gutyo, Mr. Max wari umugabo wa murumu na wanjye Ramona nyine umuzungu yarambwiye ngo reka naho wajya ngo nsike, ntugomba kunsiga njyenyine. Murumu nawe kugira ngo ndeke dutandukane ni ukubera wowe. None se nawe nta mpuhwe ugira? Kuki se ushaka nawe kunsiga? Uransigana nande se? Nuko yarimo kuvuga nyine Mr. Mark. Mr. Mark, urimo uravuga ibiki koko? Ubu se uzakomeza kuncira urubanza ku byabaye? Erega nanjye sinifuzaga ko watandukana n'umugore wawe Mark. Kuki se urimo gukomeza njyewe kunshinja? Ibyo ni ibibazo rero nahataga umugabo wari umugabo wa murumuna wanjye, ariko nakomezaga gusukamo ayo mayoga nyine nkomeza kurutse nkagotomera nyine kugira ngo ngabanye stress. Mr. Mark rero abibonye gutyo anshikuza icyo gicupa cy'inzoga agitereka ku ruhande. Arambwira ngo wowe ntabwo ngucira urubanza, ahubwo nzagucira urubanza nanakugaye, nawe nuhitamo kwigendera ukansika. Mpamvu ntayindi, nabaye umuntu ufite irungu ryinshi cyane kuri ubu mbega. Ni njyenyine, loneliness iranyishe. Nkaza ndirimo nyine ngo loneliness is killing me. Nibyo yavugaga mu Byongereza byinshi, nanjye mu Swiss. Ariko disi yabivuga nkamugirira impuhwe kuko yabivuga ngo nayo ndakurira. Kuva ntandukanye na madamu wanjye, nta muntu nkigiraho kunyitaho. Nabaye nk'umwana w'imfubyi wo mu muhanda. I'm so sorry. Mbabarira unyumve rwose Vanessa. Ndakwingize garuka iwanjye, twikomereze urukundo rwacu nka mbere hose. Iyi niyo saha nyayo, nicyo gihe cyo kugira ngo twereke isi yose ko njye nawe dukundana, kandi ku rukundo rwishakira inzira. Nawe unyumvira. Erega nshuti neza mutwe buri wese yadefanda ibye, yaba ari mu mafuti, yaba atarimo, yashobora kubona ingingo akayigutera ukumva nibyo. Tugomba kubereka ko dukundana, dukundana biturutse mu ndiba y'umutima, ndetse tugomba kubereka ko hagati yanjye nawe nta n'umwe ugomba gusiga undi, nta n'umwe uzasiga undi. Njye nawe kari foreva nyine nka za ndirimbo ngo tururu tururu tururu. Njyewe ku bwanjye sinakureka ngo njye kure, sinakureka ngo wigendere. Ndakwingize cyane Vanessa, ndagukunda cyane. Ngira ngo ibi ni byo bita imitoma nyine. Yarimo kumutera ku mitoma. Vanessa aratubwira. Ubuse arimo arambwira ibiki koko? Nongere nsubirane nawe? Icyo ni ikibazo nibazaga mu mutima. Ariko se ubundi ubu nabikoraho iki? Ko nta n'amafaranga mfite, ko nta aho kwerekeza mfite. Iwacu mu Rwanda ko ntasubirayo, nifitiye ubwoba bw'abantu. Erega mwibuke ko ari njye watumye papa apfa. Buri gitekerezo cyazaga mu mutwe wanjye rero nikanga ndimo kurira, nkanira nisanzuye rwose. Mr. Makase rero abonye ko ibibazo byambanye byinshi mu mutwe, meze nk'uwavangiwe, yahise amfata nshyira mu modoka. Tuvaho nyine kuri Boston Marriott Cambridge, anjyana iwe. Ariko rero bitewe n'ayo mayoga twari twarokejeyo nyine muri iryo joro, no kwikaruma no kwifata byaratunaniye. Wose wabyinze ute nshuti neza amatwi, ujye utubwira muri comment kubyumva. Twarongera turatangira bundi bushya, twongera kubitumbagiza turabigurutse. Mu gitondo bwarakeye bugiye gucya nikanga ndi mu bituza bya Mr. Marcus umuzungu, ndetse nari muri ibyo bituza nambaye ubusa buri nk'uko navutse. Maze kufungura amaso yanjye rero Mr. Marcus yaramwenyuye, ariko amaboko ye intoki ze zari zirimo kunkorakora buri hantu hose buri nguni ku mubiri wanjye. Yanyiciye ijisho arangije ambaza ikibazo ngo urumva umerewe ute, ngo how do you feel? Abuze icyo namusubiza, mpita nigirira udusonisoni nyine twabakobwa namwe muratuzi. Mukobwa nugira isoni, none iyo bakubwiye ngo ngushira isoni cyangwa nta soni ugira, niba bakubeshye, niba bagututse, nanjye nagize isoni rero. Mr. Mark rero yahise ambwira ngo tujye dushe tujye koga. Sheri wanjye rukundo, biragaragara ko wananiwe cyane, twigire dushe. Nitumara koga ndahita njya kugutegura breakfast. Ndagutegura ibifite intungamubiri nziza ku buryo uri bugarura akabaraka. Mr. Mark niko yavugaga rero umuzungu wari uwa murumuna wanjye. Ubu ngubu ni uwanjye, amfata ukuboko anjyana muri dushe. Maze koga turarusoza, werekeje yo mu gikoni ngiye nguma mu cyumba. Ariko se ubundi ubwo wandenganya w'inshuti neza amatwi, niba ari amakosa narayakoze, byararangiye. None se nkuri iki nyuma y'ayo makosa nyine? Garuka mu Rwanda se, reka. Ngo se wabikora inshuti neza amatwi? Vanessa aragira ati sinkubeshye nibazaga byinshi. Nibaza se ubu ngubu muri ibi nshyiremo imbere ukugumana na Mr. Mark mu buzima bwose? Hanyuma se nitugumana sosiyete izamfata ite? Ariko maze kubitekerezaho cyane mbona ko umwanzuro mwiza ngomba kwanzura, nibyo nkagumana na Mr. Mark. Nibyo bajya bavuga ngo urukundo ni nk'ibisazi. Urumva se ngo ngamu crazy ngo ibiki n'ibiki mu ndirimbo cyangwa mu biki? Urukundo se simpumyi, nanjye ni nkaho nari narasasi, sinabonaga sinanumvaga. Ubwo rero byari ngombwa ko nikumana na Mr. Mark, umusore w'umuzungu wigeze kuba umugabo wa kera wa murumuna wanjye Ramona.
urukundo rwanjye na Mr. Mark rwararyoshye none urutangira bushya rumira nka cya gitimo ni wagitimo ngo kirongera kigashibuka kigatoha. Ayiwe ndakubwiza ukuri Mr. Mark asenyera kaguru kundo se nkubwire ngo iki rwo mu bicu rudasanzwe twarimutse tujya hatandukanye na hamwe babaga mbere ahashize imyaka itatu ndi mu rukundo rwiza cyane rukundo rushishe rukundo rubyibushye na Mr. Marcus buri munsi rero Mr. Marcus yaranyingingaga akabisubiramo ngo mbyarire umwana sinigeze nivamo ngo mbe namubwize ukuri mubwire ko ntabyara abakurikiye icyo bya mbere barabizi uko byagenze na Sadati igituma ntazongera kubyara nyine Vanessa aratubwira nibyo n'Imana irabibona numvaga namubyarira koko ariko munda indi byarabaye nkuyemo nakuri iki nibazaga icyo nabikoraho hanyuma se umunsi azamenya rino banga kamenya ko nashobora kongera kubyara ibanga nkomeza kubika buri munsi kandi mu rukundo ukibanga cyo ari ikintu cya danje cyasenya urukundo ariko umutima nabwiraga ko nta kundi nzakomeza muhishi ibi ntacyo nzabimubwiraho pe Imana izabimbabariremo kusigiye byiteye umunsi umwe telefone yaje impamagara yaturukaga kuba ari umugabo wanjye wa kera Sadati Sadati ngo yashaka kumenya nyukomerewe nukarambaza ngo se uhiririhe ariko nyine shutuneza amatwi kuko mu mutima wanjye nari nyifite akango nonwa indurwe nyifite urwango kuba ari umugabo wanjye Sadati atangiye kumusubiza ibyo bita za shortcut musubiza ibisubizo bicuritse bya feki musubiza nabi ariko impamvu nta yindi ubikurikiranye nyuma yo kumvuye mu Rwanda mvuye we nako cya gishiri ryahabara rye umwajyaga kunshitinga gaza yahinduye amashati ngo batangiye kwerekana urukundo buri muntu wese akarubona mucuti wanjye gift yarabimbwiye rega ngo yamwubakiye inzu nziza ngo ikanombe ku gasaraba yari yamugure n'imodoka nziza yo kugendamo ya Benz amakuru se abacuti banjye bari mu Rwanda ntibayampaga nyine ibyo rero byose byakomezaga kuntera umujinya nkumva mfite urwango rwose kuri Sadati wari umugabo wanjye Vanessa aratubwira ariko rero sinkubeshye sinari nzi icyo Sadati akeneye ikintu urutseho nkubwije ukuri rero sinigeze muha amahirwe ngo mwumve numve ibyo ashaka kugeraho n'ibyo agamije numvaga ntihise semi gusa ahubwo amakuru yanjye rero yuko nasubiranye na Mr. Marcus yarajya agera kuri muri umuntu wanjye aramona uwo munsi umwe byari mu gitondo byari muri weekend njyewe na Mr. Marcus twarimo imbere mu nzu turimo gufashanya dukora amasuku bitunguranye twumva soni Mr. Marcus nyine yarasohotse agiye kureba umuntu ukomanze ndetse yatinze kugaruka mu nzu byari ngombwa ko nanjye nsohoka ngo njye inyuma hanze njye kureba ijya mbere ngeze hanze nsanga abantu barimo baraburana baburana bavugira hejuru nagiye nihuta kugira ngo numve umuntu urimo gushwana n'umugabo wanjye ndese ngeze hanze nahihereye ijisho mbona ni murumuna wanjye imana nka data Ramona arimo gushwana na Mr. Mark wari umugabo we Ramona kimbona yatangiye kunkomera mu mashyi azanyegera nsatira atarangiraho ataratera intambwe nyinshi Mr. Mark yahise amukurura aramusunika arangije tumubwira Ramona njye nawe twaratandukanye byararangiye na retira bisi twagiye mu manza kandi niwe wagiye kureka rero niwaza kuntegeka ngo urashaka ngo mbane nandi mu buzima bwanjye cyangwa ngo usimbane nandi wamvire mu buzima mvira mu rugo kiravuba ahubwo undi munsi nibeshye ukazana mu rugo rwanjye ukaza tutabyemeranijeho menye neza ko nzaguhamagariza ku polisi kandi nzaguhamagariza ntacyo nitayeho na nicyo ngendeyeho na nicyo nshingiyeho ko Mr. Mark yavugaga mu mujinya Ramona bakimara kumubwira ibyo ngibyo yatangiye kwaka nk'umuriro w'itanura ry'amatafari mbega amatafari ya munyu yabwiye Marcus ngo ndimo ndicuza kubona nabyaranye n'ishitani nkawe ndumva icyama nkahanagura isitwari yose amateka yose nuko nigeze gukundana nawe bigahanagurika bikibagirana umugabo w'umushinzi nkawe nge ndifuza nana gusabira ku Imana ko wava no kuri ino si kugira ngo umwana wanjye nakura ntazahure na se w'igicucu isho udatekereza umeze nkawe sirika nkubase utekereza neza ko uyu nguyu ari mukuru wanjye tuvukana mu ndimwe ku babyeyi bombi kuki ushaka kunyubakamo ikintu cyo kutigirira icyizere bina ko kagena ubugamije icyo bundi Ramona rero ibyo byose bivugaga arimo kurira arira cyane nk'umwana rwose nk'umwana muto w'uruhinja batse nkirinda zirye byarangiye bitese yarize yahogoye Ramona yarambwiye Vanessa mukuru wanjye grand sir aya marira utumye menekera hano aya marira ubona aya marira azakugendagendaho aya marira azagutesha umutwe azaguhangayikisha kugeza ku munsi wawe wo gupfa kandi si nkubeshye ibyo nibyo Ramona yavugaga muri umuntu wanjye ntiyarengejeho amagambo menshi yagiye n'umujinya mwinshi aterura imodoka ye ayatsa kubi ahita acaho aragenda muri ako kanya rero wagira ngo ni nk'akantu yari afunguriye umuvumo urutangiye kunyataka rero no gutangira kunyanjama ariko gihe umutima wanjye numvaga ntacyo nitayeho si nkubeshye kubera urukundo
narabyemeye nanuke nanyita igicucu buri wese namvuge nabo kabishaka sha ibingirango yango muvumo niba ashaka bazamvume abisi yose ariko gyewe urukundo rwanje na Mr. Mark umuzungu wanje ubu ngubu gye ruranshimishije ruranyuse inyuma y'ibyo byose iyo rido yabamvuga nabi iyo tugarutsemo imbere numunyenga gusa ndakubwiza ukuri nshuti neza amatwe urukundo ariko rukinisha aha generumwe ngiye kare muri kukubwira inkuru nibyo muri umuntu wangeramo na yesemo kwandika ibaruwa ayoherereza Sadat mu Rwanda ibaruwa yamubwiraga ibijya mbere mu buzima bwanjye amvuga yamubwiye byose amubwira ko ari njye wamusenyeye amubwira ko namuriye gapapa nk'umutwara umugabo amubwira ko ubu ngubu Mr. Mark ari we dusigaye tubana nyine ari busigare ng'umugabo wanjye umugabo wanjye ariko Sadat ni nkaho twe twaratandukanye nyine cyari gisigaye ibyo kujya mu manza bakaduha attestation de divorce ahubwo wagira ngo borosuragora byutsikaga wagira ngo Sadat yanshakiraga impamvu Sadat bakimubwira ayo mabi yanjye nibyo yakoresheje nk'ibimenyetso kugira ngo nyine bamuhe gatanya byihuta mu rukiko byararangiye divorce anyoherereza amakopi nyuma yuko nabuze no mu rubanza nyine agatanga ibimenyetso byose nyuma yaho yasezeranye n'undi mukobwa n'undi mugore ariko kandi kuko nanjye nari mu rukundo rushyushye cyane urukundo n'umuzungu wanjye natwe twaravuze ariko ngo natwe tubemese natwe reka dukore ubukwe dukore igikwe twatwike none ubukwe bwose ukika ko babwasunitswe n'impamvu imwe se hari abagira ngo bemeze abandi nabo bagakora igikwe nibyo Mr. Marcus yanjyanye muri famiye ye mu bazungu impresence niza antere livi anyambika impeta ya fiancée ibyo byose ariko byageraga kuri muri umuntu wanjye ramona bikamushengura umutima cyane mbega ndetse muri umuntu wanjye ramona yambonaga nkaho ndi sinabyita ikigeregezo ahubwo nabyita yabonaga nk'aho ndi umwaka waje mu buzima bwe mbega muri umuntu wanjye wumvaga yaza akama nk'ibintu nkahita mva kuri ino si ngo kugira ngo nakomeza kumusebya mbega reka abantu baramubwiraga ngo we muhe umwanyerega ngo iminsi yose ngo karume izankoraho muri icyo gihe ngewe amagambo y'abantu yafataga nk'urusaku rw'ibikeri bitabuze ngo nakunywa amazi nyuma iyo mita fiancée twateguye ubukwe bwa kizungu buba burimo abantu batari benshi harimo abavandimwe abacuti n'abandi nk'abo ba hafi bakeye ariko ngewe nta mwene wacu n'umwe waje muri ubwo bukwe ariko nawe mfitemo abacuti runaka aba nawe nabatumiye kugira ngo baze muri ubwo bukwe bwacu nyine n'uwari umugabo wa murumuna wanjye Mr. Mark haburaga iminsi ibiri gusa kugira ngo itariki y'ubukwe bwacu igere hari baro yanshi yari iturutse ku mwana wanjye Judy umwana nibyariye dore amagambo yari yakoresheje iyanduka iyo baruwa nyine umwana wanjye Judy dear mami I know akomeza nyine mu byo byongereza ngo nzi ko ngari byinshi wagiye unkorera kugira ngo wemeze abantu bemere neza ko ntari umwana wawe ndetse wigeze kunyihakana imbere y'uwari umugabo wawe ndetse ni birenze inshuro imwe ndabyibuka neza mama nibyo bajya bavuga cyane cyane mu mico ya kinyafurika ngo umubyeyi ni umubyeyi ngo umubyeyi ntakora amakosa ariko mama nge ndavuga ko ahubwo we nta n'imbibi wari ufite nta kirazira yari iri mu mutima wawe nibyo mama nubwo nari umwana muto mu buzima bwawe yamfataga nkaho ngo ndi ikigeragezo cyaje mu buzima bwawe mama utibwira ko ndi umwana ibyo bintu nk'ibyo byambayeho nabyibagirwa ntibishoboka sinabyibagirwa mama nigize kwicara nigira inama mbona ko nkwiye kukubabarira kuko nawe mbigira ngo ntuze ibyo wari urimo cyangwa ibyo urimo n'ubu gusa naravuze ngo nibyo nta wundi mama nta wundi wambyaye nta wundi nabereye mu nda ni wowe watumye nza kuri ino si umbera umuryango wo kwinjira muri ino si ubwo rero nakubabariye ni nawe ndi igicucu ngomba kukubabarira iminsi yose nabayeho nzi ko hari umunsi tuzumvikana tukaba twahose numvaga bizabaho uwo munsi ukagera nkaseka nk'abandi bana babyawe na ba nyina ariko mama aho ugejeje ibintu nshimishijwe no kuba nakumenyesha ko guhera kuri iyi saha njyewe Judy ndi imfubyi itazi papa ndi imfubyi itazi na mama sinzi uwambyaye sinshaka no kumumenya njyewe ukuboko mbifata abambyaye bose Imana ibahera ubukwe ridashira ni ba nyakwigendera ndashima Imana yari mu ijuru n'isi yemeye kumpa mama wundi wasimbuye mama wanjye wapfuye mama Ramona uyu niwe ukwiye kwitwa mama niwe nkwiye kwita mama mama ibintu ukora ni igisebo gusa sinzi uko nabyita ni ikimwaro ntunahataya sosiyete ntikwiye no kubona ibyo ukora kuko nta nyigisho n'imwe ishobora kuvamo ese reka nkubaze ubundi nawe uri umuntu nkatwe cyangwa uri shitani ese reka nkubaze ikibazo washoboye ute gukura mama wanjye mu nzu n'umugabo we
kugira ngo uyisigaremo. Ushobora gute kwiba umugabo umuvandimwe wawe, uri papa wawe na mama wawe? Kuki waturutse muri Afurika uzamo no gusenya urushako rwa mama wanjye? Kuki ubabaza mama wanjye ramona akararira bene aka kageni? Ibyishimo bya mama ramona byose warabyangije pe. Wamwambuye umwana we, wamwambuye urukundo rwasi, urarwikubira urarujyana. Wari mama, ariko ndakwanga cyane pe, ndakwanga pe. Imana ihuri hose izakwishyura, izambabere nyishyurire ibyo wakoreye mama Ramona. Guhera uyu munsi rero nongere mbigusubiriremo, wicare ubizi, sinkuzi, singufata nka mama, sinshaka no kubimenya. Ndakwanga, mwanga kurusha uko bavuga ngo shetani, ndakwanga mbeka. Iyo rero shutuneza amatwi yari baruwa umwana wanjye Judy yanyandikiye habura iminsi ingahe ngo nkore ubukwe. Maze kuyisoma narasetse, naramushinyitse, narasetse cyane, narasetse ndangije icagagura, sinajugunyiza umapuro, nshyira mu kanwa ndazihekenya, ndazihekenya n'amenyo yanjye n'amacandwe. Judy ni njye wakwikaniriye, yakuzanye ku isi wakajijiwe, none uyu munsi ngo urimo urantegurira ngo urashaka ko ngo mpitiramo ibyo nkora n'ibyo ntakora, ngo urangaye, uri umusasi. Ibyo rero ni ibyo nivugishaga njyewe ubwanjye. Vanessa arakomeza kutubwira. Impamvu nasekaga ni uko narahiraga nkabona neza ko nta muntu n'umwe ufite ubushobozi cyangwa uburenganzira bwambuza gusezerana na Mr. Mark, umuzungu wanjye ubungubu. Impamvu nta yindi, niwe muntu wamvugira, niwe muntu ndi hafi, niwe muntu nkunda, niwe muntu usigaye mu ruhande rwanjye kandi ankunda by'ukuri, nta n'icyo muburana. Niwe muntu w'agaciro, ubwiza bwanjye n'ikimero cyanjye. Nanjye nkumva kuko ndi umuntu, ninde muntu usumvugira wundi? Nibagende nanjye ntabonye neshye. Iminsi rero yakomeje kwicuma, umunsi w'ukwe uragera, aderekeje mu nzu y'Imana n'abacuti bacu, abo twari twatumiye bagombaga kuza kwifatanya natwe. Ninjize mu cuti wanjye Gift Ngasi arambwira ngo afite gahunda nyinshi Disneyas, niwe wajyaga nyihera amakuru yo mu Rwanda, niwe menya yarasigaye yaramvuyeho. Twari gusezerana, twarinjiye, twari dufite umutekano, dufite amahoro, dufite ibyishimo bigaragara no mu maso kweri. Nta muntu n'umwe wari ukanzwe n'amagambo y'abantu. Twari tuvuze ngo reka tubanze dushyire hamwe, tubungabunga umunezero wacu, twirinde ibituruka hanze, dufate amagambo y'abantu tuyashyire muri pubere, tujugunye, dupfundikiriremo. Tumaze gusezerana twagiye muri photoshoot. Nibyo, twagiye muri photoshoot ku Red Back Lovers. Ninjoro twahuriye muri sale, kuri Mansion on Main Street. Ninjoro nambaye akakanzu kagufi nk'ibisanzwe, kari keza cyane. Uvugishije ukuri, nari naberewe cyane, haba agatimba, haba n'ibyo bindi. Abari batumiwe bose, haba muri sale, bari bahagurutse kugira ngo baduhe icyubahiro cyacu, bampe icyubahiro cyanjye. Abo ni nk'igihe ninjiraga muri sale, muri Mansion on Main Street. Yewe, uwo munsi ni umunsi mwiza cyane, nari naberewe pe. Iyi ndirimbo za gake gake nizo zahindaga muri masipika nyine mu mabafure yo muri izo sale, yo muri iyo sale. Umugabo wanjye wanyawe Mr. Marcus, umuzungu, izo ndirimbo wagira ngo niwe wari wazishyirishijemo, yaziririmbaga mu byishimo byinshi ndetse yateraga intambwe aza kundeba. Nyine twararirimbye, turabyina, badushyiremo n'iya ndirimbo yanjye nkunda, twarahoberanye, turanasomana. Ye ndivuga ngo shiri yo nimba mama ngo cyo iyogora shenge ngo isangira bawe baguhoze, nyine ngo nisangira abazungu ba Mosi. Aha, none kari bonabonaga mu bukwe bwanjye. Vanessa arakomeza kutubwira, ariko mvugishije ukuri, wari umunsi w'umunezero cyane, umunsi w'ibyishimo byinshi hagati yanjye n'umuzungu wanjye Mr. Mark. Uzi ko ntari nzi ko umuntu ashobora kugira ibyishimo akaba yanarira ko icyarimwe, numvaga agiye bidashoboka. Wese ubonye bumva bishoboka, nshuti neza amatwi, ujye umbwira muri comment. Ariko kuko inkuru iryoshye, gushyiramo fire, ukatwereka ko turi kumwe nyine, turi live, kandi inkuru zacu ziri evergreen, ushobora no kuzagaruka nyuma y'imyaka 10 ukayumva. Yego nyine. Ariko Vanessa amagambo avuze noneho aradukanze, aragira ati sinari nzi ko umujinya w'Imana. Aha, mu gihe twishimaga wagira ngo Imana yarimo kutwitegereza, wagira ngo Imana yarimo kutubwira ngo ngaho mwinezeze, umwinezeze iminota mibi itaraza, ngo ibibi biraje. Ndakubwiza ukuri, nkagiye kwa kuboko kwanditse ngo meni tekeri ngo perese harya, bari muri ya sare, twakase gato muri sare, turatamikana mu byishimo byinshi, turisha n'abandi, twabwiranye amagambo meza aryoshye, turebana mu maso, duhana indahiro. Cyari gikubiyemo buri wese yabwiraga undi ngo ntawe uzajya kure y'undi, abarya barariye,
ryananywa byari umunezero cyane muri iyo salo bona bishashagirana ari bya kizungu mbeka twarasinze cyane mu munsi nyuma yo twabyinnye umuziki ntago byari byo birori babirimo abantu benshi nk'ibyo muri Afrika by'akajagari ariko byari ibintu byiza cyane bona biri class nyuma y'ikirori cy'amabara yose nyine eko tugira ngo hari n'umuntu wari waje muri ba muri umuntu wanje ramona cyangwa umwana wanje rekareka ntibaze kunyangirisa ubundi baza bajya he kuyatandukanye n'umugabo aza mu bukwe bwese urumva byavamo ubwo uri buri wese muri iryo joro byari byiza cyane inzoga yari yamugeze mu mutwe mbega ubona turi mu mafuri uzi ko abantu banyweye bagasaza bagatangira gusinzira ikiro cyagomba kugera ku iherezo da bamwe batangiye kuva aho ngaho mu modoka yabo nuko nyine barabasizi ariko twagiye mu modoka yacu yari yateguye abageni ngiwe n'umugeni ari Mr. Mark yarabero yambaye costume bavuye kuri sare rero turi batatu mu modoka yacu ari shoferi watwaraga mu modoka y'abageni mudukureba hejuru ku gisenge cyo kabona inyenyeri ukumva uri mu yindi ijuru mbega cyane n'umugabo wanjye rero Mr. Mark muri iyo modoka byari akajagari gusa twanyweye twese n'uwari utwaye yasinzi gitwagendaga dusomagurana n'umugabo tutitaye ku twaye imodoka n'abavuze induru yasinzi wari utwaye twifuzaga ko shoferi yatugeze mu rugo kare tugatangira kubitumbagisa nyine bikaguruka induru zikavuga muri purafu none tujye kubyishimira imbere y'amategeko biremewe buri wese ibyo ari byamucanze ubushagara bwamugeze mu gihorihori mbega twaramubwiraga ngo yongere umuvuduko ariko muri icyo gicuku mu mujyi wa Boston kwamusabye indirimbo ziryoshye za gake gake muri zimwe za kera cyane ngo you in my arms ngo tonight ngo tonight indirimbo nk'izo mbega ngo last night indirimbo nk'izo za kera ariko umva za masiro zivugira hejuru shoferi ashyize mu muziki tuvuze induru tugasomana wakagenda avuze induru akarekura avura ngo yuhu rero twumvaga twakomeza gusomagurana mbega nubwo twasomagurana ahantu hose mu modoka ibyo ntaje nawe twikanga nituri abana nituri impinja bitunguranye twe tukibiri muri ibyo by'ibibizo rero shoferi yabaye nk'uwikanze inzoga tubona zitangiye kumera nk'izimushiramo hindukira aratubwira ngo imodoka ibuze feri ngo imodoka ibuze feri ngo preki ya ferensi yatangiye guhangana rero tubona inzoga atangiye kubura ibyo mu maso agira ngo afate amafiri yo modoka fata feri byaramunaniye biranga mana yanjye urimo uravuga ibiki twerekeye aho gusomana turikanga turaribana tureba Henry urimo uravuga ngo uki Henry urimo uravuga ibijyanye n'iki nuko umugabo wanjye yabaje Henry niho rutwaye imodoka yari itwaye abageni adukiye tujyanye mu rugo imodoka yari itatse ibintu by'indabo Henry yarahindukiye aramubwira nta kintu icyo ari cyo cyose nakora nta kintu kigiye kudutabara nari ndi mu muvuduko mwinshi imodoka yari yaferinze breki amafuri adafata bosi mwe dukodesheje nibyo ariko biranze dushobora kuba tugiye gupfa gukontorora imodoka noneho bigize birananiye nuko avugaga Henry uwo muzungu w'umushoferi wari utwaye iyo modoka Henry ntiwongere kuvuga ibyo bintu kora ibishoboka byose uturokore kora ibishoboka byose nidupfe ibi nibwo byishimo byacu byari bitangiye cyo n'umugore wanjye tuvuye gusezerana urabizi tubakodesha ngo umutware abageni twabahisemo tubizeye kora ibishoboka byose Mr. Mark umugabo wanjye nuko yavugaga disi mu minota ya nyuma nkubwije ukuri siri plus ibyo twe twari turimo gusomana byese bimvamo inzoga zimvamo ubukwe bwa twe twakoze nsa nkubwibagiwe natangiye kurira nshuti neza amatwi Vanessa aratubwira imodoka twari twuriyemo muri ako kanya umuvuduko yagenderagamo yari mu bicu bamubwiye kuzimya ibyo biririmbo ashimije biranga akabura buta kandi aho ngo azimye imiziki nge naracanye inganya ikiwenda avangirwa urupfu nkarureba nkarubona imbere yanjye neza neza ruje runyataka rushaka kunsoma karurimo gukomanga ku birahuri by'iyo modoka urupfu umugabo wanjye Mr. Mark yaramamagaye arambwira mukunzi wanjye ntugire ubwoba ntutinye ntabwo Imana yabyemera nta kintu kiri bukubeho ndi hano ndakurinda ndakubera marayika murinzi nk'uko nabikwemereye guhera kera hose nakubwiye ko nzakuba hafi mu byiza no mu bibi no mu makuba nk'uko twabirahiye twasezeranye uyu munsi tumaze kuvuga ibyo Mr. Mark arandeba afata imisaya yombi arankurura aransoma ngo mwa arangije asimbuka intebe atambuka intebe agana aho shoferi yicaye ngiye ngumama inyuma narahumirije nifata mu gituza kubera ubwoba abwira shoferi ngo amubise ngo abe ari gukontorora iyo modoka shoferi yamugiye mu byo guhaguruka ngo amuha akanya amubise amurekere vora mu gihe bari kugurana rero bari kugurana ngo Mr. Mark bari bujya kuri vora umugabo wanjye tuvuye gusezerana uwo ari umugabo wa murumuna wanjye ramona uwo namuriye gapapa kugeza ubwo naje kwikanga ndi mu cyumba cy'abarwayi b'indembe bari banzengurukije amabande banshyizeho amasima impande zose z'umubiri wanjye inkomere indembe ziri muri koma ntazi n'uko nahageze umubiri wanjye rero numvaga ububabare ntabasha kukubwira burutu bwa cya gihe inda yanjye ivamo muri hoteli ku Gisenyi na Sadati wari umugabo wanjye
Vanessa aratubwira nari nangiritse cyane numva ingingo zanjye mbega meze n'igishushungwa nk'ikintu kidahari nk'ububa bari gusa ku mutima no mu bwonko niho nabyumviraga no mu maso no ku minwa nk'umva ibicuro birakomeza gutera ayiwe nitangira kumva ngari ubuyanja rero muri icyo gitanda cy'abarwayi nibwo natangiye guhamagara Mr. Mark honey umugabo wanjye wari umugabo mukuru wanjye nagerageje kuzamura amaboko ngo nkore mu mpande zose z'igitanda igitanda nari ndyamishijweho nziritse ibintu by'ibipfuko ayiwe mana yanjye ngiye kuzamura akaboko rero nshuti neza amatwi imana ibikise n'ibiki koko nibwo navumbuye ko ku mubiri wanjye nta kaboko na kamwe kariho nshatse no kwihindukiza kuri icyo gitanda nibwo navumbuye ko akaguru kandi kamwe bagakase nsigaranye akaguru kamwe natangiye kuboroga ndirira hejuru ariko naborogaga ni mu guhamagara Mr. Mark abadokteri bahise binjira vuba vuba batangira kumbwira ngo ntuze bamuse ariko gutuza byarananiye ndimo kurira ndimo no kubabaza ibijya mbere mbega ndababaza ngo amaboko yanjye abiri n'akaguru kanjye kandi kamwe kari hehe gaherereye ndababaza se umugabo wanjye Mr. Mark wari he nariraga ndimo no kubaza ibibazo kubera urwo rusaku mboroga nuko nari miriwe muri ako kanya abadokteri bahanye ibitekerezo nibwo bane urushinge rwo gusinzira nyine rwa Fenerick kugira ngo nkomeze ndyame sinkanguke nibyo urushinge banterwa koza akasi narasinziriye naje kongera kuva mu bitotsi rero ndi nkomeze nk'umuntu unaniwe cyane nkangutse sinongiye guteza akajagari cyangwa kuvuza induru ariko amarira niyo yazaga sinanahamagaraga noneho amarira menshi hatose dokter nibwo yaje arambwira ngo hari ikintu wumva icyo cyo cyose bagutegurira ukarya nasabye amazi banzanira inshyushyu ngo ni inkuru uri mu muheho nyuma yaho nibwo bazanye ibiryo byoroshye barantamika nyuma y'uko ntamika rero nibwo nabajije umuganga ese umugabo wanjye ko namubona ko yari yaranyemereye se ko atazajya kure yanjye gusa umugabo wanjye ari hehe noneho Mr. Mark ko namubona iruhande rwanjye uwo muganga rero arambwira ngo sosori madamu bitewe n'impanuka irac da grave mwakoze ejo impanuka ikomeye cyane yanditswe mu binyamakuru byose hano Boston impanuka yabaye ni mu gicuku mfite agahinda ko kukubwira ko umugabo wawe Mr. Marcus yasezeye atakibarizwa kuri isi y'abazima we n'umushoferi wari ubatwaye ku munsi w'ejo nyine mu bukwe bwanyu mutaha muvuye mu bukwe nuko dokiteri yavugaga akimara kumbwira ibyo nameze nk'umuntu nk'ukuntu wafata radiyo icomeka ku muriro ikavuga cyangwa televiziyo ugahita uyicomora nanjye ibitekerezo byanjye sinzi aho byose bijya nisembura ubwenge surplus nongeye kongera gukanguka ngo nyuma y'amasaha 11 isa 11 nyuma yaho ngaho yinjiye abantu nk'icumi bo ku bitaro bambaye bya bikoti bambara by'imyeru baje kunganira isi buri wese wazaga muri abo badokteri yazaga mu rwego rwe rw'ibyo yigishye harimo abazungu n'abirabura bose icyo bari bagamije hajemo n'umunyarwanda yiwe uvuga ikirundi nyine ngo icyo bari bagamije ni kugira ngo ngarure mu ngaruke mu bwenge buzima ngo n'ubwenge bwanjye bwongere busubire ku murongo nshuti neza amatwi nkubwije ukuri rero nibyo ari byoroshye ko nakira amakuru y'urupfu rw'umugabo wanjye Mr. Mark umuzungu wanjye aho kuri icyo gitanda rero sinzi ibyanjemo binzamo ntangira kwibuka ibyaha byose natangiye gukora kuva kera ntangira kwibuka wa munsi nahuye na Sadati atwaye imodoka akama amafaranga ariko cyane cyane nibutse umunsi wa mbere nihakana umwana wanjye Judy nkamwihakanira imbere ya Sadati ambaza ngo ese warabyaye nirekareka n'umwana mw'impamvu nyita mama nuko ari umwana wa mukuru wanjye nuko ari njye murera mba ndi hano mu rugo ariko nanibutse ko ari mama wambujije ngo sinzabwira umuntu ugiye kundambagiza noneho ko mfite umwana batazanyanga igihe yazaga iwacu cyangugu nyine aje kundambagiza bamutekeye inkoko rusake niba utarumvishije icyo bya mbere uzatangira igice cya mbere nkuru iraryoshye cyangwa niba utibuka neza dushobora kugira n'ibihe byiza ukongera kwiyumvira inkuru nabyo rwose hari abajya bazisubiramo bakambwira ngo inkuru yari iryoshye ngo ndongera nkayisubiramo kugira ngo nyiryoherwe kurushaho arakomeza atubwira Vanessa ati nakomeje kwibuka ukuntu natangiye kugira urwango ntazi nkabona umwana wanjye ari nk'ikigeragezo cyaje mu buzima kubera amafaranga ya Sadati wari umugabo wanjye nibuka ukuntu nikijije umwana wanjye nkamujyana aho barera abana sinkajya njya no kumusura nibuka ko umwana wanjye mwandikisha nandikishije ko ari imfubyi nta babyeyi agira nkavuga ko ari umwana ndera abakiri umwana aho ngaho barabimba barimo kumbasa ngo ese ko uyu mwana musa cyane ngo n'uwurera koko cyangwa n'uwawe ndihakana nk'umwe wihakanye rusake ibitse gatatu nyine muri bibiri ngo kuki si uyu mwana uvuga ko ari imfubyi kandi musa cyane koko buse ntacyo mupfana amagambo nk'ayo narayangaga kubi icyo gihe cyose narahakanaga nkavuga ko ntaho umunsi ari umwana twareraga gusa kandi ibyo byose nabikoraga ndi kumwe n'umwana abyumva nyuma se sinahamusigaga nyine nkigendera sinzagaruka no kumusura nkajya nohereza amafaranga nkasiga umwana wanjye arira amarira arira ngo simusige
yumvisha amagambo y'ukuntu namwakanaga ngo nta umuzi murumuna wanjye aramunasi wari wafashe umwana wanjye Jude kugira ngo amurere nk'uwe yibyariye sinatangiye se from no yankamugira urwango ntazaho rwaturutse mutima wanjye niho babayise nkatangira kumva mwanze bitewe n'ukuntu yashyanukaga ajya kubakira mu rugo sinafashe umwanzuro se ko nzamwangiriza nawe ubuzima bwe bwose nkajya mbininyamo nkabininyamo uburyo azaba hatishimye sinitambitse mu rushako rwe se nibyarangiye mutwa umugabo se tukajya Dubai umugabo kanerinda ibyarangiye se urushako rwe ndushkwanyagushe bagatandukana bagahana divorce ibyo byose se nibyageze kuri data papa umbyara kubyakira bikamunanira umutima we niwikanze se bigatuma imitsi izamura amarasirekeraho kuyohereza mu mutima papa kananirwa gusinzira gahita yitaba Imana siri plus sinananiwe se no kujya gushyingura papa kandi urupfu rwe navuga ko ari rwo rwaturutseho umugabo wanjye se uwo ntandukanije n'umwana wanjye n'ibyariye ntibyarangiye ashatse undi mugore ntibyarangiye anyihakanye ariko se Imana ihori hose Sadati nawe ntibyarangiye asaze se byo gusarakiruka muhana gaturagura amashashi impamvu nta yindi nuko imitungo yose yari atunze byari mu maruzi gusa ariho yayikuraga baramubujije kubyara samwe mu mategeko n'amabwiriza bari baramuhaye se ngo nta niyemerewe kuzabyara umwana mu buzima bwe bwose nyuma yuko ashatse se uwo mugore yansimbuje ntiyikanze ya mudwingitse yamuteye ndatabizi ntibashatse gushaka kujya gukuramo iyo nda se ikanga kuvamo uwo mugore se abonye ko iyo nda yanze kuvamo yashatse nyuma yanjye nyine kandi nyine Sadati akomeje kumuhata imiti iyo imiti yamuhaga ngo ivemo umunsi ukunda akamududa imiti uwo mugore ntiyahise aturuka akajya iwabo kugira ngo atabare ubuzima bwe akimara kubyara se by'imitungo yose ya Sadati kimwe kimwe ku kindi byatangiye kumera amababa bigashya ibindi bikaguruka Sadati ntiyabaye rubabe se mu gihe mu kanyanga ko guhumbya mu buryo utabasha gusobanura agakena gakena nyuma yuko akenye se ntibyamufashe no mu mutwe agatangira kuba umusazi akajya yivugisha nyuma agakuramo imyenda akajya yiruka akaba umusazi umutoragura ubucupa bw'amazi n'amashashi ubu se si umusazi uzwi nyine ntirirwa zenguruka abantu nibamutungira intoki mu mujyi wa Kigali ngo urangoye ngo yari umukire ku bitaro rero ibikomere byanjye bitangiye kuma aba muri famiye se y'umugabo ntibaje kumfata ngo njye gushyira indabo kumva yaho bashyinguye umugabo wanjye yego nyine tujya gushyingura bari baramushyize mu bifirigo by'ibitaro ngo bazantegereze igihe icyo ari cyo cyose ningarukana ubuyanja nzajye gushyingura nanjye ngo nzajye mu birori byo kumusezera bwa nyuma kuri nosi nitegereje umugabo wanjye umusungu wanjye Mr. Marcus umusore wasaga neza cyane afite imisatsi y'umukara kugeza kuri iyo sari nibo bamwambitse costume se nubwo yari amaze igihe muri mu rugo baramushyize mu gifirigo yambaye costume y'umukara nkireba yumvaye rero numvaga nanjye nahise tampfa nkahita nipfira nkava kuri nosi ubundi se sigashe kiko nta maboko nta n'ukuguru kugira ngo njye kwibanira nawe aho ngaho yagannye yagiye wenda yaranteguriye n'ahantu twazibanira umubiri w'umugabo wanjye rero Mr. Make bawushyizemo iruhukiro rya burundu mu nzu ye nyine yateguriwe mu butaka bene wabo rero w'umugabo nibo bamfashe bakajya bandera nari nishoboye se gute se ku buri kintu cyose bagombaga kukinkorera se buri kintu cyose no kumburosa ibuka neza ubu nta maboko mfite abiri nta n'akaguru kamwe k'imoso ayiwe imyaka yose sinigeze ngira agahenge nabaye umuntu wo kugira agahinda gusa agahinda gusa Vanessa arakomeza kutubwira nibyo ndukohereza amabaruwa yo gusaba imbabazi no gusaba kuri munumuna wanjye Ramona n'umwana wanjye Jyoti icyo mbasaba ni imbabazi zibaturutseho ariko icyambabaje nuko ntabaruwa nimwe bigeze bansubisa kwandika se iyo ntabonye unyandikira simfata ikaramu nkayishyira mu kanwa cyangwa nkashyira mu kaguru k'indyo nkashyira urupapuro hakurya nkagerageza kwandika amagambo nkumva ni menshi mu bwonko ariko nkandika nk'atatu gusa keretse mbonye unyandikira nkamubwira agasubiramo ariko nabwo iyo amaburo yabageraho nayo bakayasuzugura bakayaca amazi ntibansubize mana we by'isi ni gatebe gatoki koko njye wihenuraga ni ibi biri kumbaho rero reka nkoresha aka kanya nsabe famiye yanjye imbabazi guhera ku babyeyi banjye aho bibereye aho bashyinguye papa na mama abamaze kugera imbere y'intebe y'imana sinibagiwe kandi bene wacu bose mbasabye imbabazi haba musaza wanjye murumuna wanjye by'umwihariko Ramona cyane cyane ndasaba imbabazi n'umwana wanjye Jude ntihakanye papa umbyara ndabizi ko urupfu rwawe ari rwo rwaturutseho ikintu nsaba imana ubu ngubu mbere y'uko mpfuye uzamfashe mve muri bihugu byo hanze muri amerika nzaho bagushyinguye nzi ngusaba imbabazi papa werere hose nongeye kugusaba imbabazi imana izamfashe ntarapfa nzazaho bagushyinguye icyangugu ndabizi ko isaha n'isaha nibere mu rugendo nzapfa ariko ndifuza ko mbere y'uko mpfa naba nakiri imbabazi ziturutse ku bantu bose nkaba n'ubuhamya ndetse na bene wacu bose umuryango wacu wose mbega haba ku ruhande rwa mama no ku ruhande rwawe papa papa erega byari nko kunyerera ukibeshya gato ugafata imyanzuro itari yo umbabarire gusa
nta kindi navuga nyo mpamve byambayeho byose meze nkaho byancitse gusa nkabikora nkikanga nabikose abanzi bose ndabasabye mu mbabarire nimbona namahirwe yo kuba nasubira ku bundi muntu nubwo nabangendera mu kagari kuri nosi nuwa mu mahirwe nkongera nkakira nkagira ikimero nk'icyakira nkagira ubwiza bwakururaga buri muntu wese mu modoka agahagarara sinakongera gusubiramo ngo nkore amakosa nkayo naguyemo ndakwinginze mbabarira tuneza amatwi iyi nkuru rero naha nyine tuyisoreje yesiye nkubaza ngo ese ngo hari isomo wakuyemo ngo cyangwa naryo ukuyemo waba umusore waba umuhungu waba umumama waba umupapa waba urenze waba wicisha bugufi waba uri umunyabwenge ndizera ko hari ikintu ukuyemo hari isomo ukuye muri ino nkuru iyi nkuru yacu yari iryoshye ariko kandi irimo ubwenge bwinshi irimo n'amasomo menshi nanjye baguteguriye inkuru nkayinayikugezaho hano muri Clement 24 mu nkuru z'ukundo mix hari isomo nakuyemo geti somo rikomeye ngende crema orange tu yakadasoka komeza ugubwe neza uhahoronke dure mu nkuru yindi izaza turimo kugutegurira nyine nayo nziza cyane ukuboko kw'Imana kuko ugenda gendeho ibyiza gusa kandi ubifatisha amaboko uhahoronke rero peace and love peace out.